ngo ikaze wese mu kwana twe kuri televiziyo Rwanda ndetse na radio Rwanda n'andi ma radio ashamikiye kuri RBM rusange kwibuka ku nshuro ya 2026 genocide yakorewe abatutsi ni igikorwa kitureba twese nk'abanyarwanda ndetse n'inshuti z'u Rwanda aya namano yagwiriye u Rwanda ariko agwira n'isi muri rusange aho usanga isi yareberaga ibyaberaga mu Rwanda buri mwaka u Rwanda rwibuka genocide yakorewe abatutsi ariko ahanini twibuka twiyubaka kuko imyaka 2026 hari icyo yigishije u Rwanda hari icyo yeretse amahanga hari n'icyo yeretse u Rwanda n'umunsi ko aho u Rwanda rwavuye uno munsi nawe rugeze byose bishoboka uno munsi rero ushobora kwibaza ngo tugiye kugaruka kuki byo tugarukaho ni byinshi ariko mbere ko niza kwinjira muri studio reka nako ninjira mu kiganiro nyirizina ari kambanze nakira abatumirwa turi kumwe nabo muri studio nk'abandi kumwe na Dr. Bizimana Jean Damascene akaba ari umunyabanga nshingwabikorwa wa CNLG aza kudufasha mu kino kiganiro tubaha ikaze murakoze cyane kandi mukomere twese ntabwo ari Dr. Bizimana wenyine tuzakwa turi kumwe kino kiganiro nanone atukaba turi kumwe na Honorable Bamporiki Edouard akaba ari umunyamabanga wa leta muri ministeri y'urubyiruko n'umuco ariko by'umwihariko twamutumiye nk'umwanditsi ariko n'umwanditsi bakaze Honorable murakoze cyane ntabwo ari ababonye turi kumwe muri studio tuza kugenda ikiganiro nanone tuza kwifashisha ikoranabuhanga bamfashije turaza kuba turi kumwe na Dr. Ezekiel Rwabuhihi Dr. Ezekiel Rwabuhihi akaba ari mu kiruhuko cy'izabukuru ariko akaba ari umwe mu bagize Amidi CPCR uyu ni umuryango w'abanyarwanda n'umuryango ufasha n'inshuti zifasha aregotse kugira ngo bakurikirane bakekwaho gukora genocide yakorewe abatutsi bihishe hirya no hino cyane cyane mu Bufaransa tubaye ikaze muzeze kere baza kudufasha kubanga byuma kugira ngo tumwumve neza muri studio nanone turi kumwe na Marie Jose Gicari akaba ari umunyarwanda yavukiye ku Kibuye akaba yarafite imyaka 29 wari mukuru uraza kugira byinshi udusangiza ku mateka yawe tubaha ikaze muri kino kiganiro Jose murakoze murakoze cyane tugiye kwinjira mu kiganiro nyirizina aho nifuza ko Dr. Bizimana abanza kutubwira kuri politike zose guhera kuri Repubulika ya mbere Repubulika ya kabiri urwango ndetse n'ingengabitekerezo yakomeje kubibwa mu banyarwanda yahereye yari tuvuze genocide yakorewe abatutsi akenshi urubyiruko bumva guhera mu gihe cy'1994 nibyo ariko hari politike ya mbere n'iya kabiri muri politike yabaye muri Repubulika ya mbere n'iya kabiri izi zose zagiye ziba urwango mu banyarwanda ari nabyo byatugushije cyangwa se byatuganishije ku bwishingi bwabaye muri 1994 aho nifuza ko abanza kudusangiza ayo mateka nagira ngo ntangire nihanganisha abantu bibuka ababo kuko kuri itariki ya 7 Mata 1994 nubwo genocide yatangijwe I Kigali ariko yahise kwira ahantu hatandukanye mu gihugu nacyo gitangaje kubona nko ku Nyundo bishe abatutsi ku itariki ya 7 Cyangugu yahoze ari komine Gisuma bishe abatutsi ku itariki ya 7 ku Gikongoro mu karere ka Nyamagabe yahoze ari komine Muko bishe abatutsi ku itariki ya 7 izo ni ingero zimwe mfashe kugira ngo mbereke ko genocide ahise ifata intera ndende guhera ku itariki 7 nkaba rero rwose nkomeza abantu bibuka abiciwe ababo kuri iyi tariki nicyo numva naheraho bakomere cyane ku kibazo rero mubajije iyo dusuzumye nuko abashakashatsi basobanura imiterere ya genocide bagaragaza ko genocide kwica abantu biza bisoza ibyiciro bindi byinshi biba byabanjirije icyo gikorwa cyo kwica bikaba birangwa no gutesha abantu agaciro gutanya abantu bari bafite ibibahuje gufata abashaka kwicwa bakabaha ibibaranga bitandukanye n'iby'abandi no kubatesha ubumuntu igihe kirekire iyo rero turebye ku bijyanye na genocide yakorewe abatutsi hari n'ikibazo urubyiruko rukunze kutubaza mu biganiro tubaha abaga batari ko nimudusobanurire uburyo abanyarwanda bari babanye hari igice kimwe leta yabwiye ko kigomba kwica ikindi kikabikora ibyo bintu bishoboka bite urubyiruko ntirubyumva politike yari iteye icyo gihe kuko baba muri politike nziza tukaba dusanga ari ngombwa ku munsi nk'uyu kubaha ibimenyetso bimwe biremereye byagiye bigaragaza imitegekere y'u Rwanda ikindi nuko niyo turebye mu mategeko amategeko uko asobanura icyaha cya genocide amategeko mpuzamahanga ndetse n'amategeko hano y'u Rwanda avuga ko genocide irangwa n'umugambi wo kwica abantu bomwe cyangwa igice cyabo bose cyangwa igice cyabo ubaziza ubwoko idini ibara ry'uhu cyangwa ubwenegihugu noneho
ibyo bikorwa cyo gikorwa cyo kwica hari nibindi bigaragaza genocide uretse kwica gusa bibiri muri byo icya mbere gushyira abantu mu mibereho mibi ugamije ko bazicwa niyo mibereho mibi icyo nicyo kinini ubona cyaragiye kiranga politique ya Republika ya mbere politique ya Parmehutu ndetse na politique ya MRND gushyira abatutsi mu mibereho ibambura ubumuntu ibatesha agaciro ituma bashobora kuba gupfa bazize ya mibereho mibi nicyo ngiye kugerageza gusobanura nifashishije ingero zimwe muri zo yego icya mbere dukunze kumva bavuga ko muri 59 tuzi ko ari ubwishanyi bwatangiye mu Rwanda ni nabyo ariko abantu bakavuga ngo umugabo witwa Mbonyumutwa wari umwe mu baparimehutu bakomeye yari muri komite nyobozi ya Parmehutu y'igihugu ko yakubiswe urushyi n'abasore b'abatutsi avuye mu isambu by'Imana ibyo ngo bigatuma kwica abatutsi bihita bikwira hose mu gihugu ibyo ntabwo ari byo nubwo urushyi koko abo bantu barahuye yego ariko iyo tugiye mu nyandiko mu bushakashatsi dusanga guhera ku itariki 8 z'ukwa 7 1959 yego nukuvuga ko hari hasigaye amezi 5 ngo mbonye umutwe ajye mu misa mu by'Imana itariki 8 z'ukwa 7 1959 uwari umuyobozi w'ishyaka rya Prosoma witwa Gitera yanditse inyandiko ayoherereza ababirigi bayobora u Rwanda n'u Burundi icyo gihe cyari igihugu kimwe yego noneho Gitera akababwira ko nk'umuyobozi w'ishyaka rya Prosoma abona mu Rwanda hari ikibazo hagati y'abatutsi n'abahutu kandi akongeraho ko icyo kibazo kizakemurwa n'imenwa ry'amaraso Gitera akabitsindagira ntibyatinze nyuma y'amezi abiri ku itariki 27 z'ukwa 9 1959 yego ngo turumva ko turi muri politique Gitera nanone nk'umuyobozi w'ishyaka rya Prosoma akoresha mitingi ibutare ingoma atangaza icyo yise amategeko 10 y'abahutu uwo munsi anayasohora mu kinyamakuru cy'ishyaka rye yitwaga ijwi rya rubanda rugufi agaragaza muri rusange cyavuga muri ayo mategeko 10 y'abahutu uvuga ko umuhutu n'umututsi nta sano nimwe bafitanye ndetse umuhutu agomba gukora ibishoboka byose akanga umututsi akanamwigizayo akakoresha amagambo mabi cyane yo kuvuga ko ari nk'umusundwe mu mubiri n'ibindi hari n'inyandiko yavuze ngo kubana n'umututsi no kubana na kanseri mu gifu yego izo ni inyandiko ziriho zisohoka ku mugaragaro kandi gutangira kwica ntibiraba birabereka rero ko kwica biza bisoza iyo ngengabitekerezo y'urwango igenda ibibwa mu bantu iyo tugeze noneho undi mwaka waranze amateka y'u Rwanda mabi ni 1963 1963 nanone habaye urwitwazo rwo kuvuga ko agatsiko k'impunzi z'abatutsi bisi nyenzi kavuye i Burundi kagatera mu Bugesera noneho gateye mu Bugesera bituma ngo abantu barakara bica abatutsi ahantu batandukanye harimo Gikongoro Cyangugu Kibungo Kibuye Ruhengeri n'ahandi ariko nyamara iyo nanone tugiye mu bushakashatsi nk'uko nari maze kubaha urugero rutoya ko Gitera yanditse mbere ko abatutsi bazicwa na mbere ko Mbonyumutwa akubitwa urushyi yego no mu Rwanda mu nyandiko za leta hari inyandiko zigaragaza ko na mbere yuko inyenzi zitera inyenzi zateye ku itariki 21 z'ukwa 12 1963 ninjoro ariko guhera mu kwezi kwa 9 inyandiko za serivisi z'iperereza z'ababirigi zagaragaje ko hari inyenzi zateguraga igitero bari babizi yego ariko noneho no mu nyandiko za leta y'u Rwanda icyo gihe ndabaha urugero rwa rumwe gusa prefetura Gikongoro ni yahanaga umupaka n'u Burundi n'ubu niko bikimeze kuko Gikongoro yari ifite igicumbi ngubu cya Nyamagabe na Nyaruguru uwayoboraga prefetura Gikongoro muri 1963 Andrea Nkeramugaba mwumvise ko inyenzi zateye ku itariki 21 z'ukwa 11 1963 ku itariki 17 z'ukwa 12 1963 kuvuga mbere gato urumva hari hasigaye iminsi 6 Nkeramugaba yandikiye nka prefe yandikiye ababurugumesitiri bose ba prefetura Gikongoro abagaragariza ko mu by'ukuri hari inama bari barakoranye ibabwira ko inyenzi zizatera kandi baha amabwiriza ko nizitera bazahita bica abatutsi dore uko yayanditse iyo baruwa bwana burugumesitiri nkurikije ibyo twavuganye mu nama iheruka mve ko bari barakoranye inama byerekeye babagira nabi
mbasabye kumenyesha abaturage bose kuba maso no gushyikiriza burugumestre umuntu wese ubuyera azwi cyangwa atazwi cyane cyane impunzi aho muhumve cyane cyane impunzi nuko bivuga ko impunzi zishobora kuba zarinjiye mu Rwanda kandi ntibyari by'icyo gihe agakomeza ati komene zose ziri ku mupaka zirusheho kuba maso tuzakora uko dushoboye tubatabari ku cyabatera cyose ariko namwe hagize ubatera ntimuzashidikanye guhera ko mwitabara ntimuzashidikanye guhera ko mwitabara nuvuga ko arabwiye uwo muzabona mudashaka mukeka muzahite mumwica nicyo bivuga arasoza agira ati byongeye kandi muhumuriza abaturage kuko utwo dutero tudafite imbaraga nk'izacu mwumve ko aravuga ibitera ziko bizaza barabizi burugumestre utazahugura abaturage vuba kuri aya magambo azaba ari umugambanyi azajya mu gatebo kamwe nabo bashaka gutera azaba ari kimwe n'abaduteye byumvikane ko hano abaturage bakangurirwaga kuzica abatutsi igihe bazumva ko inyenzi zateye baturutse ku mpaka wa Rwanda n'u Burundi iyi ni inyandiko ya prefe dufite n'izindi rwose nyinshi dushobora guheraho dusobanura tugeze rero muri 94 nabwo muzi ko haje urwitwazo byo sinakera cyane byo kuvuga ngo indege ya Perezida Habyarimana ngo yahanuwe kandi ngo yahanuwe na FPR rero nimuhite mwica abatutsi kuko nibo banzi nibo bafatanya n'abahanuwe Habyarimana narwo rwari urwitwazo kandi amateka tugaragaza ko yari byateguwe mbere cyane turaza no kubigeraho dusoza ikindi hano nababwira murumva cyambere shimangiye nuko ubwicanyi bwose bwakora abatutsi bwabaga bwateguwe na leta kandi byakozwe mbere ikindi cyaranze izo politike zombi politike yo kubwa Kayibanda igihe Repubulika ya mbere igihe cya Parmehutu ndetse na MRND ku gihe cya Habyarimana ni kwimika ingengabitekerezo yo kuvangura abana abanyeshuri mu mashuri no mu kazi hashingiwe ku bwoko abatutsi rwose bakigizwayo reka mbaho urugero rumwe rw'ibaruwa yanditswe na Perefe wa Kibungo nafashize abaperefe sinafashize abaminisitiri Perefe wari wa Kibungo yandikiye ababurugumestri bose ku itariki 16 z'ukwa gatanu 1968 mwumva aho turi 1968 asaba ko mu mashuri y'imyuga bitaga za foyer icyo gihe yari amashuri yakomeye ni nka za leta z'ubu ngubu avuga ko bagomba kuvanamo abarimu n'abanyeshuri b'abatutsi abyandika atya sinyisoma yose ndasoma agace gato cyane ati turashaka ko abazasohoka muri iki cyiciro ni ukuvuga abazabarangije yasabaga mu by'ukuri ko abanyeshuri b'abatutsi kazi babirukana fwayizari amashuri y'abakobwa turashaka ko abazasohoka muri iki cyiciro bazaba ari abahutukazi none nkoherereje aya mazina ugahitamo abahutukazi koko numva yohereje abarugumestri bose urutonde abuza n'amazina yabo bantu n'amazina y'abanyeshuri abasaba kureba ko abatari abahutukazi birukanwa yego ati kandi wasanga bose ari abatutsikazi ukatwandikira vuba tugashaka abandi mwumve prefe yandikiye abarugumestri bose ababwira ati mujye mu mashuri ni murebe urutonde nabahaye abo musanga atari abahutukazi mubirukane hanyuma nimusanga bose ari abatutsikazi nabo turabirukana tubasimbuza abandi ibiri mu mabwiriza ya leta niyo mpamvu nabwiye nti urubyiruko ntirujya rwumva uburyo muri 94 babwiye abaturage bati nimwice bakabyemera guhera muri za 60 murumva yuko iyo ngengabitekerezo bagiye bayibigisha tuje no kubwa Habyarimana ngo mfashe urugero rutse kuri Kayibanda icyo kijyanye no kuvangura kwima abatutsi kwiga Habyarimana we uyu prefe yitwaga Rita guciye mu ijambo uyu prefe yitwaga Habyambere Habyambere Matias Perezida Habyarimana we yabishyize mu mategeko ndetse biba n'umurongo wa politike urenzeho no mu riza discours yavugaga ku mugaragaro nabwo icyo kibazo yakizagaho aryo hari nk'ijambo yavuze ku itariki ya mbere z'ukwa karindwi 1982 icyo gihe ni itariki ikomeye kuko u Rwanda rwizihizaga isabukuru y'imyaka 20 rumaze mu bwigenge ngo isabukuru y'imyaka 20 ni isabukuru ikomeye cyane yego Habyarimana rero agaruka ku mpamvu zituma abatutsi batagomba kwiga abivuga atya leta yitaye cyane cyane ku bibazo byerekeye amashuri twabonye ko cyari ko icyo cyari cyarabaye kimwe mu byifuzo bya rubanda rugufi kuva muri 57 cyavugaga nuvuga ko kuva
handi kwa manifesti abahutu mirongo itanu na karindwi kubasabaga ko abatutsi bigizwe mu mashuri bagabanwa bakavanwamo nicyo Habyarimana yavuze hano agakomeza ati tumaze kubona ubwigenge abategetsi b'u Rwanda basanze ari ngombwa gusubira muri politiki yerekeye uburezi bw'igihugu kwisubiramo politiki nshya igamije mbere na mbere kwigisha no kujijura rubanda nyamwishi politiki nshya igamije mbere na mbere kwigisha no kujijura rubanda nyamwishi aha hararemereye numva ko mu myumvira Perezida Habyarimana n'ishyaka rya MRND abagomba kwiga nabo bari barisaba rubanda nyamwishi ni ukuvuga abahutu utari muri icyo cyiciro cya rubanda nyamwishi ntabwo agomba kwiga ari nabo bagiye gafika 84%. Murumva mwumva umurongo igihugu cyarimo ntibareba umunyarwanda w'umuhanga umwana w'umunyarwanda wese ngo yige noneho abahanga bazamurwe bakurikije ubuhanga bwabo arareba gusa icyiciro yise ubwoko nyamwishi ikindi rero gikomeye yego kubuza abatutsi akazi kubima akazi ngo twumvise amashuri n'ubundi utize ntiwabona akazi ariko leta nanone kuva ku gihe cya Kayibanda bashyizeho icyemezo bitaga icyemezo cy'imyitwarire imico n'imyifatire imyitwarire myiza imico n'imyifatire mu gifaransa ngo ni attestation de bonne conduite vie et mœurs icyo cyangombwa umunyarwanda wese yagombaga kugisaba kugira ngo ujye gushaka akazi kugira ngo ujye gukorera ikizami cya permis nta handi washoboraga kugira icyo ujya kwaka serivisi yari yose uterekanye uterekanye indangamuntu n'iki cyemezo cy'uko ufite imico myiza n'imyitwarire iki rero rwose cyabaye igikoresho cyatumye abatutsi babuzwa uburenganzira bwinshi cyane cyane mu kazi nanone ndabahingira rwose zifatika hari nk'urugero rwa nanone mfate prefecture ya Kibungo wa mu prefe nababwiye Mathias Habiyambere ibaruwa yanditse ku itariki 18 z'ukwakenda 1970 ubwo ni nyuma y'imyaka ibiri asohoye yamabizambere 1970 18 z'ukwakenda arayandikira abarugumesiri bose ababwira uburyo bagomba kwitonda mu gutanga icyo cyangombwa icyo cyemezo ko batagomba kugiha uwo ari we wese ndetse akanavuga ati hari n'abatwinjirira bavuye mu mahanga hari impunzi ziza hari abarwanya ishyaka ryacu rya Parmehutu muramenye abo bose mubarebe abyandika atya muri uru rwandiko mbandikiye ndashaka kubibutsa ibyo nababwiye ku itariki 7 z'ukwakenda 1970 mu kanama k'umwihariko twakoranye ubwo arabwira abagumisiri bose yego gutanga attestation de bonne conduite vie et mœurs bigomba kwitonderwa hamaze kuboneka ibimenyetso byinshi byerekana ko baburugumesiri bamwe batanga icyo cyemezo batabanje kwibaza kugira ngo barebe niba bishoboka guha icyo cyemezo abantu batuye mu mahanga baje gusura amacuti yabo hano aravuga abantu bari barabaye impunzi bagerageza gutahuka bakaza gusaba ibyangombwa by'ubunyarwanda arabwira burugumesiri atabo mubitondere ntimubibare agakomeza ati no kugiha abantu bafunguwe vuba kandi barafunzwe kuko bifuzaga babuzaga igihugu amahoro barwanya pariti aha muhumve kuvuga ngo bararwanya pariti ni ukuvuga ngo bararwanya ishyaka rya Parmehutu pariti ni Parmehutu nicyo bivuga yego nuva ko umuntu wese bitiraga ko arwanya Parmehutu niyo ataba umututsi nawe ntiyagomba kubona iki cyangombwa perefe agakomeza ati bwana burugumesiri ugomba kwirinda abaza bagushuka bakubeshya ngo harunaka icyo cyemezo nubona utabyumva neza gisha inama perefe baravuga ati nubona utabyumva neza ushidikanya mbaza nkanjye perefe nzakubwira icyo ugomba gukora menya ko hari abarunari batwihishemo abo bitaga abarunari n'abatutsi muri rusange ariko n'umuhutu wabaga uri mu iryo shyaka rya inari yumva ari ryo rimubereye nawe nyine baramwamaganaga nk'icyitso cyabo yego nk'icyitso cyabo agakomeza ati abo nibo bakujya mu gutwi bakakugira inama bitwaza ko ari inshuti zawe bon murumva ko muri rusange icyo perefe abwira abarugumesiri abwira ati iki cyemezo mwitonde ntimuzagiha abatutsi ariko n'undi muntu wese mubona ufasha abatutsi ubumva w'inshuti zabo nawe iki cyemezo ntabwo agomba kugihabwa hari rero ubwo reka mve gato kuri prefecture ya Kibungo sinjya kuri nyinshi ndavuga indi imwe gusa yego ya Gikongoro ubwo urumva mvuye iburasirazuba tugeze mu majyepfo kugira ngo bibereke ko yari politike y'igihugu cyose nanone ahangaha umujyanama wa prefe wa Gikongoro niwe abasabaga ibyangombwa babanzaga gucaho we yitwaga Ruhumuriza François nanone yandikira ibaruwa prefe
kuitariki 19 z'ukwa munani 1970 yamubwiraga ikibazo cy'umututsi wari waje kwaka ibyangombwa ariko konse akabimwima avuga ko yasanze ari umututsi ati ko nasanze ari umututsi mbona adakwiye kubona iki cyangombwa kuko nta myitwarire myiza afite bivuze ko kuba ari umututsi binajyana no kuba adafite imyitwarire myiza ku myumvire y'uyu dore uko yabyanditse ati bwana prefe mboherereje umuntu witwa Karerangabo Athanase mwene Mbaraga na Mukagacinya yavukiye i Masagara mu mwaka w'1952 uwo musore arifuza attestation y'imimerere myiza jyewe nasanze ndashobora kuyimuha nasanze adafite ubwitonzi nkurikije umuryango wabo uko wifashe icyakora mugerageze kumwibariza neza n'umututsi arabibibwirira mu nyumvire inyandiko nk'iyo ni inyandiko umujyanama wa perefe mwandikiye ati uyu muturage uyu munyarwanda ntabwo afite imyitwarire myiza gusa kubera ko ari umututsi kubera niyo mpamvu se mwicyangombwa agakomeza indi baruwa nanone ndafata ibyiri gusa iyo ku itariki ya mbere z'ukwa munani 1970 nanone uyu mukonse yandikiye perefe we noneho ni umuntu wari watse icyangombwa ashaka kujya i Bugande gusura bene wabo bari barahungiyeyo konse yandikira perefe amubwira ati bwana perefe uwo mugabo witwa Niyibizi Sostene ni umututsi akaba yifuza attestation y'ubwitonzi ngo abone passport yo kujya i Bugande wumve ko cya cyemezo cyatumaga ubundi cyangwa byose nibabwiye kugira ngo ubone passport byasaba kuwerekana iyi attestation y'imyitwarire myiza ati nsanga kumuha attestation y'ubwitonzi ngo nawe asanga bene wabo i Bugande ntabikora none nguwo ndamwohereje muhaye n'uru rwandiko ngo arubazanire ngira ngo murumva rwose ubu bugome aho bugana uru rwango uko rumeze kubera ko gusa umuntu ari umututsi akimwa icyo cyangombwa turi mu mitegekere y'igihugu icyo gihe ngana rero ku musozo w'iki gice cya mbere yego ubwo tugeze mu mwaka ubwo ngubwo ubu nagiye mfata ingero zirebana n'ibyo imyaka itandukanye hano icyo ngiye kwereka abadukurikiye none ukwereka ko hari abataremeraga iyo politiki ndetse harimo n'abakozi ba leta bamwe bakagerageza no gufasha abatutsi kugira ngo bahindure ubwoko bakabaha indangamuntu z'ubuhutu kugira ngo baborohereze kuba babona cyangombwa no kuba bashaka akazi uwo byagaragaraga ko yabikoze umukozi byagaragaraga ko yabikoze yagiraga ibibazo yagiraga ibibazo cyane icya mbere bamwamburaga bya byangombwa yabonye by'ubuhutu icya kabiri n'umukozi wabimuhaye akirukanwa akavanwa ku kazi yagira ngo mbahingire ebyiri yego muri prefecture ya Kibungo prefe wayo yanditse ibaruwa ku itariki ebyiri z'ukwa mbere 1967 ayandikira aba burugumestre hano oya ndibeshye ni burugumestre wandikiye prefe amubwira ku kibazo cy'umututsi wari warahinduye agira ngo ashaka akazi muri sosiyete yitwaga AIDER AIDER yari sosiyete ishinzwe iterambere ry'abaturage yakoraga hose mu gihugu aramubwira ati bwana prefe mu bakandida wohereje hari umwe mubi wigeze kwirukanwa mu ishuri ry'abarimu ry'igahini none yaje gukora ikizami nta byangombwa akuye muri komine agera naho yita izina ritari rye yise Gasana Jean Bosco kandi yitwa Ruhigira Jerome akubitiraho no kwiyita umuhutu kandi ari umututsi umututsi nabwo w'umugome nimumubona muzamuhagarike ngibyo muri make ubwo simvuze birebire ariko mvuga ati ni umututsi kandi ni umugome nimubona muzamuhagarike ni ukuvuga ntazakora ikizami cy'akazi yego urugero rundi rero ngiye kubereka ni uburyo nababwiye noneho umukozi wahinduraga icyangombwa bagiye babafasha hari nko muri komine Rusatira noneho ni Butare mu mwaka w'1974 baje kumenyekana ko muri komine Rusatira umuntu wari ushinzwe ibaruwa ry'abaturage nibo batangaga ibyangombwa bitaga agent recenseur yagiye afasha abatutsi akabaha icyangombwa cy'ubuhutu noneho barabimenya prefe burugumestre yabanje kwandikira prefe abimubwira noneho prefe yandikira wa musekretari wa ushinzwe ibarura amwirukana ku kazi dore uko yamwandikiye niho nsoreza icyo gice yego ati bwana sekretari ubwo ni prefe yanditse kubera ko mu mirimo yawe wagiye uhindagura amafishi ku buryo harimo abahinduriwe ubwoko abandi bagahindurirwa imyaka ibyo bikaba byaratumye ibarura ryo muri komine Rusatira ripfa ari wowe biturutseho
abo bose n'abandi benshi batanditse mu rwandiko nguhaye nta wamenya niba ari abahutu niba ari abatutsi cyangwa ari abatwa kubera izo mpamvu dusanze utaritaye ku mirimo yawe ahubwo waratumye habaho imanza zerekeye ihindurwa ry'amoko ku mafishi nihutiye kukumenyesha ko wirukanywe ku murimo w'ubusekretari bwa komine rusatira ukaba uhawe preavi y'iminsi 15 guhera tariki 16 z'ukwa 12 1974 ngira ngo rwose murumva uburemere bw'izo politike twarimo y'urwango n'ivangu guhera kuri Repubulika mbere n'iya kabiri n'amateka maremare cyane birumvikana ngo mu kiganiro dufite twayavamo yose ariko nk'uko tuzakomeza gusangira ibitekerezo tuzakomeza no gukomeza ku bindi Dr. Bizimana aragira ngo Honorable Bamucya dufashe mu mwaka wa 2017 watangaje igitabo cyitwa Meeting Genocidaire gikuyemo ubuhamya butandukanye bw'abantu bakoze genocide ndetse namwe bemera uruhare rwabo mu kwica abatutsi mbere ko uza no kutubwira wenda impamvu yatumye wandika icyo gitabo muri 1995 nasubije inyuma amaso wanditse umuvugo wari ukiri mutoya wibaza ngo iyo badatsembwa banze utubwire ukuntu byaje mbere gato mbere ko ujya kwandika kino gitabo washyize ahagaragara muri 2017 cya Meeting Genocide murakoze cyane ngirango nashimire Dr. Bizimana kuko buriya amateka yacu hari igihe ubona abantu tugenda ariko tutanayazi cyangwa tutagira n'umurava wo gucukumbura kugira ngo tuyamenye neza njyewe genocide yabaye ndi muto nari mfite imyaka 10 ariko kimwe n'abandi bana benshi bari mu Rwanda ntekereza ko nta muntu wigeze yumva ibyo ari kubona byari bigoye cyane kuba umwana w'imyaka 10-12 cyangwa hasi yayo amenya ngo burira nk'uko busanzwe bwira ibintu byari mu maso y'abana byari bidakwiye kwerekwa abana rero nge mu myaka yanjye 9 ubundi ni kwiga mu gatatu nibwo twamenye iby'amoko uko twabitumwe nk'umukoro ngo uje kubaza ababyeyi bawe ubwoko n'umwuga ibyo twabonaga nta kintu bitwaye kuko umwe yaraza akavanda umuhutu undi akaza akavanda umutwa n'umututsi twabonaga nta wari uzi ko bizabyara genocide ariko nk'uko warumbajije genocide irangiye twe mu gihe gikongoro cyangwa na kibuye byari muri zone turquoise habayeho gusubira ku ishuri mbere yuko byari bivanze bamwe bari guhunga ariko habaho gusubira ku ishuri noneho dusubira mu ishuri turi abana b'abahutu gusa niho rero nanditse ikintu ntari nzi icyo ari cyo ko nakundaga kwandika ariko nandika iyo badatsembwa tuba dutwenga hanyuma kuko inyandiko umwana yanditse y'abarimu bayibonye hari abayishima ariko ubundi abenshi bamusabye ko ibyo bintu nandika birimo ibyo naboneye kibogora birimo gushaka kuvuga ko mfite ibintu nabonye bishobora kuzaneza ibibazo ariko ubundi nari nanditse nyine nk'uri kubura abo babanaga mu ishuri ni icyo kintu cya mbere nanditse noneho nkavuga ko iyo ntaza kugira umugisha wo kuba naravukiye mu by'ukuri mu miyoborere mibi ariko nkakurira mu miyoborere myiza iyo mitekerereze yanjye yari guhagararira mu mwaka wa 4 kuko nyandika bwa mbere bahise bantwama bakuru bari bahari nkaho bitari atari byiza kuvuga ko hari abamwiganaga badahari ariko noneho uko njye nakuze kuva primaire njya secondaire nahuye n'ubutumwa bwinshi bugaragaza ko turi mu miyoborere myiza kandi turi mu miyoborere igomba no kuvuga ukuri ubuzima twabayemo nuvuga ngo ibimbuza kuvuga ibyo nabonye ibimbuza kuganira imibereho twabayemo cyane cyane mu gihe cya genocide yakorewe abatutsi byari bifite imbaraga nke ugereranyije n'ibyo nabonaga binsaba kuba navuga ukuri ni ukuvuga rero ngo aha nkunda no guhamya ko imiyoborere mibi ishobora gutuma n'abari beza batera imbuto z'ubwiza noneho n'imiyoborere myiza abantu batamenye ko ari myiza bakagomeza kwibwira ko ibintu bimeze nk'ibya kera nabwo abantu bashobora kuba bari aho ngaho ntibagire umumaro kandi bari bafite inzira yo kugira umumaro njyewe rero hari ukuba genocide yarabaye ndi umwana atari ukuvuga ngo mfite ibitekerezo bibi navanye mu muryango no mu mashuri nk'uko abantu babaye interahamwe bakaba bicanye ntabyo nari ndagira ko nari nkiri muto ahubwo noneho mpita mera nk'uvuye mu gice kimwe cy'imiyoborere mibi mpita ninjira mu kimiyoborere myiza ari nayo
bashe gutuma yanganzo indimo kwa gutekereza kundimo kwisanzura kuko nta mbaraga zo gusubiza hasi zari zihari aho ngaho rero no havutse mu bihangano bitandukanye hariho n'icyo cyamitingi mwari mumbajije ubundi nge nkora igitabo nandika igitabo nka kitamitingi ko kugishyira mu ndimi z'amahanga byaratunaniye kuko ubwabyo mitingi n'ururimi rw'amahanga ariko kubera ko mu Rwanda habaye igihe abantu bavuga ngo bari kugukorera mitingi ugahita wumva ko bari kugambanira nagerageje kumera nk'ugaragaza ko n'imvugo z'amahanga zagiye zihindurirwa inyito bitewe n'icyo abantu bashaka kuzikoresha ariko mu kwandika iki gitabo nibajije ibintu byinshi bitandukanye nasomye ibitabo byinshi nubwo tutanditse cyane ariko ukabona ibitabo byinshi biravuga ukuri kuri genocide ariko bigaragaza kuri ku ruhare rw'abayikorewe igice cy'abayikorewe nkava ariko se ubu ntabwo tuzateza ikibazo mu myaka ijana ko tuzaba tudahari twarabonye genocide ba twarabonye abo mu miryango yacu bakora genocide bica abatutsi ku misozi noneho tukaba dufite ubuhamya bw'abayikorewe gusa mu miyoborere myiza turimo yego ubu abana ntituzabateza ikibazo kivuga ngo aba bantu ko babonye ibintu ntibanabigemo wenda kuko abahutu bose ntibishe yego ariko se ko batishe ntiyagire n'ubibabaza bakajya no ku miyoborere myiza icyababujije kujya mu ruhando rwo kuvuga inkuru y'ibyo babonye n'iki so mu by'ukuri nanditse ntandikira bariho kuko ntabwo nshobora kwandika mbwira Dr. Bizimana genocide yaramukomerekeje yarayibayemo ariko natekereje uzabaho ntakiriho cyane cyane ariko nongera no gutekereza ko umuntu wese ndusha imyaka icumi ntabwo yabonye genocide navuga ngo nkwiye kumufasha kubona ibyo nabonye ariko noneho nkabifashwamo cyane n'ababigizemo uruhare niyo mpamvu navuze nti reka sanga aba bajenosideri ubwo harimo ababyemera kuvuga ukuri noneho nanjye nkaba mfite ubushobozi bwo kubona ikaramu n'umuti wo kwandika ntange umusanzu wanjye bagihari kuko buriya abajenosideri baramutse bapfuye bose bagashira tuzatanga ubushobozi bunini bwo kubakoraho ubushakashatsi kandi baragiye duhari kuko ubundi bafite ibintu byinshi babana nabyo dukwiye kwandika tuzirikana cyane ko u Rwanda ruzamara imyaka myinshi cyane kandi abantu bazajya bahora bavuga bati iki kibi cyabaye ku rwego ruhanitse ntigikwiye kongera rero nakoze ubushakashatsi kuri aba bajenosideri mu by'ukuri butavunnye ko navuganaga n'abahari byazavunana cyane dutangiye kujya gushakisha n'ubu hari abamaze gupfa ariko abantu bibuka bavuga bati yari burugomestere ukasanga ntawigeze amuganiriza wenda ngo yange kandi icyo byari n'abashakashatsi n'abandi ariko ngira ngo nanone turacyafite amahirwe no kugira nka CNRG ibishyigikira ndetse na Minisiteri y'umuco ishyigikira abanditsi umuntu wese uyu munsi washaka kwandika afite inzira nyinshi yabikoramo n'abafite ayo makuru menshi tutigeze twandika abenshi baracyahari njyewe rero nanjye numva ntararangije umusanzu wanjye ariko nagiye gushaka bari abajenosideri nko kuvuga ngo ejo hatazagira uwitwaza ko abantu bakoze genocide ijwi ryabo ritumvikanye kuko ijwi niyo ryaba rivuga ibibi burya rishobora kugira icyo rikwigisha noneho ukamenya amateka ijana ku ijana utavuga ngo umbonye ay'uruhande rumwe rwababaye ariko ay'urwababaje simenye ijwi ryabo icyo ryavugaga nibyo izo ni impamvu yatumye wandika igitabo mu kanya gatoya nitumara kuvugana na Ezekiel baza kutubwira ku bijyanye n'ubuhamya wegeranije bw'abakoze genocide ndetse bamwe bari abayobozi abandi bicabo barafitanye isano nibyo baza kubitubwiraho ariko ndagira ngo twifashishe Skype tuganirize muzee Ezekias Rwabwihi Dr. Uratwumva yego turaza gusaba kubanga bw'inyuma badufashe bazamureho volume gato kugira ngo twumvikane neza natwe hano muri studio uri mu bantu batanze ubuhamya mu gitabo giherutse gushyirwa ahagaragara na komisiyo y'igihugu yo kurwanya genocide ku bijyanye n'itotezwa ry'abatutsi byari muri 73 icyo gihe ukaba wari umunyeshuri muri kaminuza y'u Rwanda mu ncamake watubwira ku bijyanye n'uburyo abanyeshuri b'abatutsi bahotewe ndetse bakanavangwa no mu ishuri Dr. Bizimana mu kanya gato yabigarutseho iringaniza tubwire mu kazi ndetse no mu ishuri n'ibindi ndetse unatubwiye n'urugomo bakorewe bitewe n'uko ari abatutsi muri make murakoze nagira ngo mbanze nanjye nshimire nashimire cyane Dr. Bizimana ko yavuze neza uko amateka yagenze mu gihe cya repubulika ya mbere anasobanura impamvu
abanyeshuri cyari gamije cyari gamije kugendesha igikorwa cy'agaciro abatutsi cyane cyane urubyiruko gihe ntabwo rero byabaye muri 2023 ntabwo byari urugomo gusa nagira ngo nibutse ko 2023 repubulika ya mbere yerekwaga na Kayibanda yari imaze imyaka icumi kandi yazitangiye iyo myaka leta yari iri mu bibazo bikomeye ishyaka ry'abaturi ryuzuyemo ishyaka ry'ubwaryo abasirikari bamwe bashobora gukora kudeta abapati basubiranyemo kubera ubwoko babacitsemo imico ubwo muri 2022 mu Burundi naho harabaye ubushyitsi bw'ubutegetsi bwariho ariko bishingiye ku Dr. urambabarira nkurogoye gatoya turaza kugusaba ufate ako ka mikoro kari ku ruhande kugira ngo ukiyegereze hafi y'umunwa neza kugira ngo tubashe kumva ijwi ryawe okay, nta kibazo mu gihe wenda tuzabaza ko badufasha kubanga bw'ibyuma kugira ngo badufashe tubikosore reka tubanze twakire Marie Jose Gicari baza kumfasha kubanga bw'ibyuma kugira ngo Dr. Rwabuhi babanze bakosore neza ijwi rye kugira ngo badukurikiye babashe gukurikirana ubwo buhamya ariko Marie Jose Gicari atuye muri Canada muri Quebec genocide iba natajye bivuga wari ufite imyaka 29 imyaka 29 wari mukuru byinshi warabibonye warabibonaga ariko mino minsi wanditse igitabo ukita ntabapfira gushira uraza kutubwira nk'umwe mu barokotse genocide yakorewe abatutsi 29 iyo myaka ntabwo umuntu utavuga ngo ni muto ntabwo wababona ibyabaye ariko waramaze gukora urugendo rwo kwiyubaka ndetse umaze no gusohora igitabo maze kuvuga cyitwa ntabapfira gushira wagombaga no kukimurika by'umwihariko muri kino gihe cyo kwibuka ku nshuro 2026 ariko ntabwo byabashije gushoboka bitewe na coronavirus ntabwo yatumye uva muri Canada kugira ngo uze mu Rwanda ariko waza kutubwira muri make ibikubiye muri kino gitabo cyawe nagira ngo nsore gato ntabwo cyitwa umutwe umwe mu gitabo ye murakoze cyane kudukosora nibyo gitabo jamais rien ok murakoze ubwo rero nk'uko mumaze kuri jenoside yabaye ndi mu hari igihe njya mvuga nuko kuko imyaka igenda ariko icyo gitabo rero gikubiyemo ibice bibiri nagira ngo ntangire uyu munsi reka nuko jenoside numvise ibyo Bizimana na Bamporiki yego kandi ibyo duhuriyeho nubwo mwe ntari ariko guhera muri 2020 byibuka aho yaduhagurukije mu wa kabiri aravuga ngo apfande ntabwo yavuze abatujya buze ariko yabanje kuvuga n'ubwa mbere twari rero icyo gice mbere kerekana uko ubuzima bwari bumeze abana wo mu Rwanda yize ibyishimo hanyuma nkaza igihe cyo kujya kwiga ukimwa ishuri imbere inshuro ebyiri eshatu bikomeye hanyuma ukagera mu ishuri umuhanga ariko nyuma nakujya nko muri kaminuza
Muratubabariye ariko turabasaba ko tuzakongera kuvuga namwe kugira ngo mudusandize ubwo buhamya ndagira ngo honorable Bamuriki atubwire ku buri bwa buhamya bw'abakoze genocide wegeranije buri mu byiciro bitandukanye waza kutubwira ibyo byiciro ndetse natubwire n'ukuntu bwabo bakwakiriye ugiye kubushyira hamwe murakoze cyane nashyize ubuhamya mu byiciro bishoboka kuko urumva genocide ntiyari kubaho idashyigikiwe na leta nabanje gushaka abayobozi bafunze mu magereza atandukanye noneho ndiba n'abari bashinzwe umutekano bari bafite inshingano zo kurinda abaturage abasirikari ndeba abantu bari bafite inshingano yo kurera kuko ubundi kuba mukuru ni inshingano ku bato bari barabyaye bafite imiryango noneho njya no kuri cya gice ubona cyari cyagize uruhare muri genocide cyane cy'urubyiruko abantu abagiye muri genocide ari abana imyaka 18 imyaka 25 ariko nza no guhura n'abandi bari bafitanye isano nabo bicaga yego aho usanga umuntu yarishe abo kwa nyirasenge abo kwa nyirarume ubundi ibintu ubona nubwo genocide ukivuga wumva ko ari mbi ariko ibyo mu Rwanda byo byaje mu ibibi birenze utabona uko nasobanura aho umuntu akubwira ngo yishe umwana we kubera ko yaketse ko donc ibintu kubera ko yarongoye mu batutsikazi yarongoye mututsikazi agatekereza ko uwo mwana ashobora kuba umugore we yaramuvanye ahandi ibintu bibi cyane nagerageje kujya mu bice byose bishoboka wenda ari nibyo ntagiyemo ariko ubundi iyo wandika aho urangirije bumva ko n'abandi bazahatangirira nashatse gufasha umuntu utari uri mu Rwanda umuntu utarabonye genocide umuntu uzavuka nyuma cyangwa uwavutse nyuma kugira ngo azamenye ko genocide yakorewe abatutsi yakozwe n'ibyiciro byose by'imibereho y'abantu n'abanyamadini aho uganira n'umuntu ugasanga yari umupastoro utarigeze wari uzi ko atigeze acumura akurikije ibyo yigishijwe utaranyweye inzoga utaribye amafaranga y'abandi ariko igihe cyagera agafata umuhoro akajya kwica abatutsi ubwo ibyo bintu byose iyo ubirebyemo uhita ubonamo na cya kindi dogita yatubwiye cy'uburere bupfuye abantu bagiye bahabwa igihe kirekire ndetse ukabona ko n'inyigisha amadini nayo yari yarazanye ntabwo zigeze zigisha imibanire ubuntu n'ubumuntu zigishije imigenzo yaho bibiliya yaturutse n'imigenzo n'imihango ariko ntibyubaka umutima w'abantu ibi byose rero niyo nagerageza gushakisha ariko buriya iyo uri umwanditsi n'ubundi bugomeza gutekereza uti se nzabona impamvu nzahura n'umuntu ansobanurire noneho numve ko nabona impamvu yuko icyo bakoze koko bagomba kugikora iyo usomye igitabo usanga ko umwanditsi wacyo atigeze abona umuntu n'umwe umusobanurira kuko nabo bakoze genocide birangira bicuza birangira ubona ko bikoreye umusozi nubwo nyine uwo bakoreye u Rwanda wo urenze uwo bikoreye urabona ko genocide yatubereye umutwaro w'igihe kirekire kubera amahitamo y'abayobozi babi ari nabo batangira muri izo chapitre z'ibitabo harimo n'abakene abantu batari barigeze bagira icyo batunga batangiye kwibwira ko bagiye gutunga kubera ko bagiye kwica abantu nagerageje gushaka mu byiciro byinshi ku buryo ubundi ndamutse mvuze ngo ngiye gufata umuntu umwe muri iki gitabo mwandikeho igitabo mu buhamya bugera kuri 70 buri wese ni igitabo kuko ntawagiyemo rimwe bagiye muri za mitingi mu gutegura bajya mu kwica bajya mu gupfobya bajya mu guhunga ubona ibyiciro byose bisaba ngo ubone ko genocide yabaye hafi ya bose babibayemo no kugira ngo bagere ku rwego rwo kwemera kuganira ndibuka tujya muri gereza bwa mbere tujyanye na Leti Mucyo wayoboraga CNRG tujya ririma wabonaga ko kuganira n'abantu ngo bazageraho mwicara kubwiza ukuri bitazashoboka ariko leta yashyize imbaraga mu gufasha abantu kwemera kuvuga kuganira kuko nabo birabafasha buriya umuntu wageze avuga ubuhamya bw'uruhare rwe muri genocide nubwo ibyo bavuga nyine bitugora kubyumva no kubyandika ariko nabo bafashwa nabyo ubwo utaravuga we afite ukundi kuntu nawe apfa muri we
rimwe na rimwe yabona na ukazi yasuwe nabe nabakabica kuko burya icyo wabatekereza kukiyambura biragorana nubwo ubona nyine ko ari abantu benshi bitandukanyije n'abajenosideri ariko buryo mu jenosideri utarateye namwe yo kuvuga nubundi mutwaro ku muryango we no ku gihugu cye kuko abafite ibindi agomeza gutekereza biri mu nzira y'ibyo yakuriyemo n'ibyo yarerewemo igitabo rero nyenekereza ko cyafasha abantu kumenya amateka no gomeza kwitandukanya n'ikibi yaba igifite aho gihuriye na jenoside yakorewe abatutsi n'ibindi bibi kuko mu bantu ahari abantu beza n'ibibi biba biri hafi aho ngaho ibi bihora birekerereje ariko kwitandukanya n'ikibi ni umukoro twese dukwiye kugira kugira ngo uru Rwanda rwacu ruzahore rujya mbere rutongeye gusubizwa inyuma n'abatekereza nabi nk'ababayeho nibyo mbumbiye igitabo ngira kuri page 176 aho masanze mbabona ifoto y'uwitwa Musabyimana Emmanuel wo muri rutonde aho n'ishorongi aho ibintu musomyeho gatoya bise binganishaho Dr. Bizimana aheri atubwira aho yavuze ngo njye intambara iyo mu gihe cy'1990 itangira nabaga muri komine Shyorongi segiteri rutonde abantu bavuze ko inyenzi zateye mbajije umusaza mukuru ambwira ko arabanzi babahutu bahungiye Bugande bateye ahangaha niho nshaka none kugaruka muri cya gice cya kabiri cya gihe mbere watweretse uko jenoside yateguwe mbere y'ingengabitekerezo Repubulika ya mbere n'iya kabiri ukuntu ijyana tuganishije 1994 aya naho mbonye ni iki kintu gitumye kinanyereka ukuntu ibintu byateguwe mbere none biza kuba imbarutso bavuga ko indege ya Habyarimana yatumye abatutsi bicwa ya kugira ngo nsobanure icyo gice neza hari ibintu byinshi menyetso byinshi biranga uburyo jenoside yateguwe yego jenoside yakora abatutsi yateguwe ariko narebye navuga nti kugira ngo tubisobanurire abanyarwanda neza babyumve reka tujye nk'ibi honorable bamuriki yavugaga reka turebe icyo uwayoboraga guverinoma y'isi y'abatabazi yakoze jenoside we kuko yemeye ko guverinoma y'abatabazi ni ukuvuga ariho 1994 ariyo yashyize mu bikorwa umugambi wa jenoside wari warateguwe mbere navuze nti reka turebe we ibyo yemeye kambaga kandi yabyemeye mu rukiko mpuzamahanga ntabwo ni ikintu gikomeye ibyo byaha kambanda yemeye nibyo ngira ngo nubakireho yego mu magambo makeye yemeye byaha 11 icyamere anabivuga rwose mu buryo bw'ubuhamya kuko avuga buri cyaha uko giteye cyambere aravuga ati yatangiye arahira ati jyewe Yohani Kambanda ndemera ibyaha bikurikira nakoze naba kimwe n'abaminisitiri nari nyoboye na guverinoma yose icyambere ati mu 1994 mu Rwanda habayeho ibitero byateguwe kandi byibasiye abaturage b'abasivile b'abatutsi biturutse ku mugambi wo kubarimbura mvuga ko minisitiri w'intebe aremeza ko guverinoma yarayoboye yagize umugambi wo kurimbura abatutsi b'abasivile ikabikora neno kugira ngo abajya birengagiza abapfobya babyumve uburyo abikoreje jenoside babivuga noneho aba nabayoboye jenoside uvuga ati guverinoma yagize umugambi wo kurimbura abatutsi nico cyaha cya mbere yemeye ubukiri mu mateka y'isi n'indakuka icya kabiri ati nka minisitiri w'intebe yego aje ku ruhare rwe nka minisitiri w'intebe uyobora guverinoma y'isi nka minisitiri w'intebe wa guverinoma yariho jyewe Jean Kambanda nayoboye inama z'abaminisitiri zari zifite ububasha bwo guha amabwiriza abagize guverinoma mvuga ko nizo zatangaga inama za guverinoma zatangaga ububasha bwo kujya kwica ati abagize tukanabiha abagize inzego z'imiyoborere ya leta ngo ni ukuvuga ba gavanazi ba meyazi b'ubu n'icyo gihe bari ba prefe ba burugumesitiri ba konseye tukabaha n'ingabo z'igihugu abayobozi bakuru n'abaofisiye bakuru aha murumva ko leta yose irimo harimo leta ya politike abaminisitiri harimo leta ingabo z'igihugu harimo abajandarume n'abandi tukabaha amabwiriza iyo ni uyobora guverinoma icyaha cya gatatu Jean Kambanda nayoboye inama za guverinoma n'iz'abaperefe zakurikiranaga uko jenoside yakorwaga ko hatangwaga amabwiriza yo kujya kwica noneho hakaba na ripoti ubwo raporo y'uko jenoside igenda ikorwa ahantu hatandukanye mu gihugu ati nta cyemezo na kimwe nafashe cyo kuyihagarika nagize uruhare mu ifatwa ry'icyemezo cya guverinoma cyo kohereza muri za perefegitura bamwe muri ba minisitiri mu butumwa bwo gukangurira abaturage guhiga umwanzi n'ibyitso bye ni ukuvuga abatutsi n'abahutu batari bashyigikiwe umugambi niko byagenze tuvanaho perefe wa Butare wari wanze ko jenoside ishyirwa mu bikorwa
yaba icyo rwose kirumvikana uruhare rwa guverinoma nuko ministeri ntabivuga icyaha cya kane inyandiko twise directive sur la défense civile yandikiwe ba prefe ku itariki 26 z'ukwa gatanu 1994 yashishikarizaga interahamwe gukora ubwicanyi ku baturage b'abasivile b'abatutsi muri prefegitura zose guverinoma ikaba ariyo yagize uruhare mu bikorwa by'ubwicanyi bwakozwe n'interahamwe uvuga ko guverinoma niyo yahaye amabwiriza interahamwe niyo yahaye ibikoresho icyaha cya gatanu mbere y'itariki ya gatandatu mata aha muhumve kuko harabajya babaza ngo ese ngo ko genocide yabaye Habyarimana yarapfuye ubwo Habyarimana hari uruhare ayifitemo bakirengagiza ko genocide yateguye kuva muri 90 icyo gihe cyose ni Habyarimana wari ku butegetsi ibikamba ndavuga byinshi byagiye bitegurwa ku gihe cya Habyarimana ariko afatanyije n'andi mashyaka yari mu kitwa gahutu power bari bahuje imyumvire imwe niyo mpamvu icyaha cya gatanu kamba ndavuga ati mbere y'itariki ya gatandatu mata 1994 guverinoma y'icyo gihe yateguye kandi ishyira mu bikorwa amabwiriza yo ku rwego rwa gisirikare ayo mabwiriza akaba yarahawe urubyiruko rwa MNLD na CDR hagamijwe kurukoresha mu bwicanyi bwakurikiyeho iki rwose cyumvikane neza mvuga ko kambanda yaje ayobora guverinoma y'abatabazi 1994 ariko aza ashyira mu bikorwa umugambi wari warateguye mbere yuko indege ihanurwa akanavuga n'uburyo interahamwe zatujwe ko ari leta yari yarabishyizeho icyaha cya gatandatu arabikurikiranya ati nyuma y'icwa rya perezida mvuga ko amaze kuvuga ko mbere y'icwa umugambi wari uhari noneho perezida amaze gupfa yego mbere y'icwa rya perezida Habyarimana guverinoma yatanze intwaro n'amasasu ibiha interahamwe guverinoma yashyizeho kandi za bariyeri zacungwaga n'abasirikare bafatanyije n'interahamwe haba mu mujyi wa Kigali no mu gihugu hose umve ko bariyeri bw'uburyo bakoresheje agakomeza ati itangazamakuru naryo ryarakoreshejwe mu rwego rwo gukora ubukangurambaga mu baturage bahamagarirwa gutsemba abatutsi ndetse no mu gisirikare hari harijejwemo interahamwe kugira ngo iyicwa ry'abatutsi n'abahutu batari bashyigikiye genocide rishoboke gushyirwa mu bikorwa vuba umve ko aravuga ikintu benshi batazi kumva ko mu gisirikare cyane cyane ahagana muri 93 bafashe interahamwe zari zaratojwe bazinjiza mu gisirikare kugira ngo zo zijye zijya kwica gusa zitagamije kujya kurwana ahubwo zijye zijya kwica icyaha cya karindwi aha rwose murumva uburyo umugambi wa genocide ugenda ukurikirana yego Kambanda akavuga ati yewe Kambanda nashyigikiye ishingwa rya radio RTLM kandi nyishishikariza guhamagarira iyicwa ry'abatutsi b'abasivile impamvu atsindagira hano abasivile ni ukuvuga abatutsi batarwanaga bari abatutsi batarwanaga kandi abasivile bose leta ibigomba kubarinda ingabo ziba zigomba kubarinda ntabwo abasivile bicwa mu ntambara bako bisha abasivile b'inzira karengane batari mu mirwano ni ikintu kikomeye icyaha cya munani ministre w'intebe n'abari bagize guverinoma nari nyoboye twazengurutse prefecture ya Butare Gitarama Gikongoro Gisenyi na Kibuye dushishikariza ba prefe ba burgomestre n'abaturage muri rusange kwica abatutsi n'abahutu batari bashyigikiye uwo mugambi impamvu avuga izi prefecture zonyine nuko uko inkotanyi zazaga zirwana zibohora igihugu zagiye zifata ibice by'uburasirazuba bigatuma genocide bihuta ariko mu majyepfo bishe batinze kubera ko n'amashyaka yarwanyaga ubutegetsi PSD PL yari hafite abayoboke benshi bataritabira bose uwo mugambi bituma MNLD yohereza ba guverinoma abaminisitiri kugira ngo bajye gukora ubukangurambaga bukomeye niyo mpamvu usanga rumwe izo prefecture benshi baragiye bicwa amatariki ya nyuma ya 20 z'ukwa kane nicyo kamba ndavuga hano ko guverinoma yohereje abaminisitiri kujya gukora ubukangurambaga kandi boherezaga bahavuka ko ku Kibuye boherejeyo uhavuka witwaga Eliezer Niyitegeka wari minisitiri w'itangazamakuru ndetse afatanya na mugenzi we wari minisitiri w'igenamigambi witwaga Emmanuel Ndindabahizi kimwe na Edouard Karimera wari minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu abaminisitiri batatu bavuka muri prefecture imwe bagiye gukora mobilisation ubukangurambaga ku baturage kugira ngo bakore genocide icyo kamba ndakemera icya cumi kuko hasigaye kimwe gusa icyaha cya cumi Jewe Jean Kambanda ndemera ko niboneye iyicwa ry'abatutsi kandi nkaba naragiye mbimenyeshwa muri za raporo zatangwaga na ba prefe
munama zitandukanye zahuje ba ministre aha nicyo kintu gikomeye kwerekana ko genocide yakora abatutsi yari gahunda baricaga bagatanga na raporo yo kubwicanyi bwagenze nkuko dushobora gutanga raporo ku bayobozi bacu uko ibigo nyoboye n'akamuri cyakoramo uko ibigo bimeze nabandi batangaga raporo z'uko bisha abatutsi mu bice bitandukanye by'igihugu icyaha gisoza Jean Kambanda ndemera ko nari mfite ubushobozi bwo kumenya ko abo nayoboraga bakoraga ubwicanyi ku batutsi kandi nkaba ntacyo nakoze ku bushake ngo mbuze cyangwa mpane ababukoraga umva ministre w'intebe bavuga ati giye nkoyoboraga guverinoma nari mbizi nari nzi uwo mugambi wose kugamije kwica kandi ntacyo nakoze ngo mbihagarike nayo mbifitiye n'ububasha ngira ngo kwirirwa tujya hirya no hino dushakisha ibimenyetso by'amateka ya genocide uwashaka wese yajya asoma ibi byaha Kambanda yemeye uburyo yagaragaje umugambi wa genocide yakorewe abatutsi uko wateguwe n'uko washyize mu bikorwa uzabonamo genocide yose uko yagenze wenda turaza no gukomeza ariko ari ikintu utumye nibaza nacyo nshaka kubaza honorable Bamporiki ibi byose byabaye mu gihugu harimo abahanga harimo abashakashatsi harimo abo bacuze ubwo bwenge bwose kugira ngo genocide ishyirwe mu bikorwa kubera iki no munsi tubona batinya kwandika nifuza kubona muri cyagira icyo adusobanurira kuri ibyo ngibyo kubera iki batinya abanditsi batinya cyane cyane kwandika cyane cyane kuri side cyangwa kuri rwa bishi urakoze cyane ntekereza ko imyaka 26 tumaze inkotanyi zagaritse genocide yakorerwaga abatutsi hamaze gukorwa ibintu byinshi cyane abantu bamaze no kwiyubaka mu buryo bw'imitekerereze ku rwego ruhanitse ariko hari cyagenze buhoro hari abantu mu by'ukuri batigeze bakora genocide bafite abavandimwe babo bayikoze bafite ababyeyi babo bayikoze bafite bene wabo bayikoze ugiye gusubira mu cyo leta y'ubumwe yanze gukomereza imibereho cyari cyubatse imibereho y'icyo gihe cy'amoko bari bahuje ubwoko bw'ubuhutu ari nabwo bwifashishijwe kugira ngo abatutsi batsembwe hari abateye intambwe yo kwitandukanya n'ikibi genocide iri kubana mbere yayo n'ubuzima bwabo bwa nyuma bugomeza kuba bugaragara nk'abitandukanya n'ikibi aho cyaba giturutse hose hari n'abatsinzwe n'ipfunwe n'ikimwaro birabaherana aho kugira ngo bemere ko bakwitandukanya n'ikibi bemere ko bagaragaza amakosa ya bene wabo bakoze batsindwa n'ipfunwe batsindwa n'ikimwaro biranabaherana umwanditsi rero niyo yaba ari umuhanga te ntabwo ashobora kwandika kuri genocide yakozwe nabe cyangwa yakozwe nabo bahuje ubwoko dusubiye inyuma mu by'ubwoko atarateye intambwe yo gukira igikomere no kwitandukanya no gutsinda ipfunwe ni ukuvuga ngo wenda na Dr. araza kunyunganira hari etapu udashobora gusimbuka niba utarigeze ujya ku karubanda ngo uvuge ngo namaganye ibyakozwe n'abo tuva indi imwe cyangwa namaganye ibyakozwe n'abo tuvukana cyangwa se sinshyigikiye abari kubeshya yaba muri ya prosesi ya gacaca n'uburyo ubutabera bwatanzwe abo bantu bari abahanga b'abarimu b'abaganga cyangwa bari abanyeshuri kuri kaminuza akumva ntashaka no kugaragara ko agira icyo apfana n'abo icyo ni ikintu gikomeye cyane kidashobora gutuma agira icyo yandika kuko inyandiko burya ntibamo kwira uburyo umuntu yavuga ashobora kubeshya ariko iyo umuntu yandika ugera ahantu ikaramu ikakubuza ikamera nk'ikubwira ngo aha wihasimbuka kereka babe extremiste nyine bagiye ku ruhande rwo guhakana we adashaka no kwemera ko na genocide yabaye burya we aba yaracuramye ku buryo ibyo avuga mu gucurama nyine abona espace yo gucuramiramo ariko uwanze gukira ipfunwe uwanze gutsinda ikibi ubwo ahora azenguruka mu bantu aho ngaho ntashobora kubyaza umusaruro bwa bwenge afite ngo agire n'icyo yandika akazagenda atyo gusa nyine nsoza kuri icyo kibazo nyine avuga ko kukiriho ntarirarenga kuko burya dukira ibikomere mu buryo bwa buri munsi n'ubu tuganira hari ushobora kuba baswe n'igikomere cyo kuba icyo uwe yakoze muri genocide kikimubase ariko akaba yagitsinda kubera ibimenyetso Dr. ari kuduha kubera ikiganiro turi kugira noneho ejo bikazakurikirwa no kuvuga ngo ubwo nsinze uru rugamba rw'ipfunwe reka nandike kuko kwandika byo turabikeneye honorable yo twibuka buriya dukwiye no kongera kugira ikindi twibuka kwabo twibukana batari bahari cyagiye ni ukuvuga rero ngo uyu munsi niba hari abo turi kuganira
muri teme yo kwibuka twiyubaka dukwiye kwibuka ko hari abatangiye kwibuka tumaze imyaka 10 twibuka yego hari abatangiye kwibuka tumaze 15 twibuka kubera ko aribwo bari bakiyagera ariko hari n'abakibohewe mu miryango yabo bakiboshwe n'ingenga bitekerezo yivangura bataribuka batari bateri namwe ngo baze mu bandi barutwana bamaze imyaka 10 bavutse urumva rero ngo rurugamba dufatanya kugira ngo tuzagere kuri ya etape y'ubushakashatsi n'ibitabo hari biba byabanje byo gukira ibikomere kuko genocide n'imbi data wacu yarayikoze bene wacu tugiye mu cyubwoko barayikoze ariko uyu munsi kuba iremere yari nambi aho wantuma hose kuyiganiraho nayiganiraho nk'umuntu wayibonye nk'umuhamya kuko abari bahari turabahamya bibihe turabahamya bafatika noneho nkaterwa ubwoba n'uburemere bwayo n'ikibi cyayo ariko nkayihangara nk'udashaka kwizongera kuba kandi noneho wanambwira uti ariko abayikoze mwari mufitanye isano cyangwa mwari mufitanye isano y'ubwoko n'iyamaraso nkabwira nibyo nta kintu nari kubikoraho nacyo nari mfite cyo kubikoraho icyo mfite cyo gukora uyu munsi n'icyo kubwira abantu ngo muramenye hatazagira abantu bongera kwikobereza abandi umutwaro bakora icyaha nk'icya genocide cyangwa n'ibindi bisa nabyo urya iteka iyo wakoze icyaha mutabivuganye utanabizi aho ubimenyeye birakuremerera no kuvuga ngo hari ibintu umuntu adahitamo ariko ukazajya kwisanga uremerewe n'ibintu utagizemo uruhare intambwe ya mbere ikomeye ugomba gukora no kwitandukanya nabyo urwo ruziga rw'urwango ruzenguruka ukarucamo kabiri ibisigaye rero kwandika biroroha kuko uba wandika umutima wawe utaremerewe ariko ngira ngo kirakomeye na dogiteri yatwunganira dogiteri na mukanya gatoraza kudufasha ku yindi ngingo ariko ndagira ngo honorable ugifite ijambo ngira ngo dufashe no kubavutse no kubakoze genocide ubikomeje gato ariko ndagira ngo ugire ikintu dusobanurira uwabanditseho bo bavuga iki kuko twaje gusanga amateka docteur yatubwiye uru rwango rwagiye rubibwa mu bantu kuva kera kubyo umuntu yakuraga abizi kubyo byashyize mu bikorwa ugiye kubandikaho bo bavugaga iki bavugisha gukuri cyangwa wabonaga nabo ari ikintu kikibafunze ku mutima nk'uko warabikomeje gato urakoze cyane ubundi nabonye ko ibyago bikomeye umuntu atitera ni ukubyarwa n'umugizi wa nabi kubyarwa n'umuntu yaragize nabi kuko byo ntibihagarara kugira nabi ntibigohagarika kubyara iyo ugifite inzira yo kubyara noneho ukavuka ku muntu akagira nabi waravutse byanze bikunze bigukururira akaga gakomeye mu mitekerereze yawe no mu mibereho yawe kugeza witandukanyije nabyo ni ukuvuga ngo aba bantu bose twahuye bakoze genocide ubundi nari mfite icyifuzo cyo kwandika iki gitabo mu bice bibiri yego nashaka kwandika igitabo kirimo ubuhamya bw'abajenosideri noneho nkandika n'igice cya kabiri kirimo ubuhamya bw'abajenosideri babyaye ariko batazaba abajenosideri badashobora no kuba abajenosideri kubera ko bari ku miyoborere myiza bafite imitekerereze mizima bitewe n'uko nari mbazi abo twiganye abo tuganira ariko bigeze mu gihe cyo kwandika aramwe bati rero turacyafite urugendo rukomeye abenshi ku buryo ibyo dutekereza n'ibyo tuvuga n'ubwo twumva ari bizima ariko ntabwo dushaka kujya mu gitabo kimwe n'icyabo ba jenosideri niba ushaka kwandika ubuhamya bwacu uzandika igitabo cy'abana babyawe n'aba jenosideri bose hafi ya bose niko bambwiraga ariko bidushyira mu gitabo kimwe nabo urumva ukuntu bigikomeye aho ngaho umuntu aba agikomeretse cyane ubundi data sinakwitandukanya nawe ku maraso nakwitandukanya nawe mu ntekerezo nkavuga nti ibikorwa bya data ni ibye nanjye ngiye gutangira ibyanjye ariko ni data ibyo wapima byose by'uko yambyaye niwe wambyaye n'amateka ni uko azabizirikana buriya abakurambere bacu bagiraga ikintu gikomeye umwana wa Bizimana ntabwo bashobora kumuhamagara batavuze se niba umwana wa Bizimana yitwa Bamporiki baba bati Bamporiki wa Bizimana kugira ngo uyu mwana nawe azamenye ko uwo azabyara niba bazajya bamuvuga bakavuga n'izina rye rizaba ari izina ridafite ikibazo iyo ugiye kureba abantu b'intwari bitwa babarwanya bitwa babisangwa n'ibisangwa bya Rugomba ituri wajya kureba abantu bitwa ba Kamuzinzi ni Kamuzinzi ka Rusagara ntabwo tuzi rimwe uhita umenya n'ibindi ukagira ngo niryo yabatijwe ariko twebwe uyu munsi dufite abana akubwira izina rye yagera kurya se ukamera nk'aho atamuzi ibyo rero n'ibikomere nabasanganye ariko bake twaganiriye ni babiri bemeye ko umubuhamya nkabwandika bateye intambwe nuko bageze ahantu bavuga ngo uko biri kose tugomba kubaho tugomba kuvuga ukuri kw'amateka yacu ariko umubare munini nge nari ntegereje kubonaho ubuhamya burenga n'ijana ntabwo bigeze bemera kujya muri iki gitabo kuko baravuga ngo ntabwo dushaka kujya mu gitabo cy'ababi twe turi abantu beza bo ku ngoma nziza ntabwo ari amakuru mabi kuko baravuga bati ibyo ari byose ibyo badata bakoze ntitubishyigikiye ni nayo mpamvu tudashaka kujya muri icyo gitabo cyabo ariko bikwereka noneho ko tugifite urugendo rwo kutemera identity yacu kutemera
iki akarango kacu kuko mu byukuri kuba iso yagize nabi ntago bavuga ngo siso ariko kwitandukanya nawe mu migirire byahera ku kubanza kumwemera ko bira tugize abantu batemera ababyeyi babo amateka yacu nayo yazagira ikibazo bazagira abantu batagira aho bavuka reka twemera umwana inkotanyi zatoraguye mu nzira zitazaho zimukuye uko nta kundi twabigenza tuzamufata nkaho ari generation ikomotse mu butabazi ariko noneho umwana ufite sufunze umwihakana ufite nyina ufunze umwihakana agiye kugoreka amateka ko tuzamufata nk'utagira abaturuka kandi ariko zajya hagaragara kavuga ngo ababyeyi bacu bagize nabi ariko twakuze ku ngoma nziza igira neza dufite aho twahera tutongera kugira nabi nicyo nabivugaho nibyo baraza kutubwira niba kuri Skype byaje gutunga nako mu gihe nta kintu badutangariza bacyagerageza ababishinzwe ndagira ngo Dr. arumaze kutubwira bira bya 11 yiyemereye bigaragaza ku none genocide yateguwe kugira ishyizwe mu bikorwa nyuma yaho hasi yakurikira hiki nyuma yaho hari byinshi icya mbere navuga nuko genocide kimara guhagarikwa muri 1994 aba bantu batekerezaga bari mu mugambi wa kambana muzi ko bahungiye hanze bahungira muri Congo Tanzania ariko cyane cyane mu nkambi za Congo bibeshye ko uyu mugambi wa genocide bashobaraga kukomeza uko babibye mu bantu igihe kinini cyane banahunga bagenda bakangurira abahutu bose kubakurikira ngo bagende bajye hanze ngo Rwanda rusigare ari ubutayu iyo jambo bakoreshaga rusigare ari desert ndetse niba munibuka no kuri za kamera za televiziyo hari abanyamakuru b'abanyamahanga menya ari abafaransa sinibuka neza babonye Colonel Renzaho wayoboraga umujyi wa Kigali bahura nawe mu ruhengero ruhahunga bamuha interview baramubaza bati mubite muri uwo murage he Renzaho akoresheje ngo ni repli tactique niho kubabwira ngo ni uburyo bwa gisirikare bwo kuba tugiye inyuma ariko twisuganye biduha imbaraga zo kugaruka ati ni repli tactique atabanga bariho batwirukana bamaze imyaka 30 hanze twebwe ntabwo turi bumara amezi 3 tutagarutse ubwo urumva bo bumvaga ko bajya Kongo bakongera bakazagaruka igihugu bakagisubirana ariko cyane cyane bagatsemba n'abasigaye niwo mugambi rero bakoze bageze muri Kongo bashinze imitwe ya politiki ibyo bizaza no mu kiganiro bindi bizagahindwa mu iminsi barihuza bongera kugerageza gushyiraho indi guverinoma iyo bise ngo ni guverinoma Rwanda en exil ngo guverinoma nyarwanda iri mu buhungiro biranashekeje wabute uri guverinoma wita guverinoma y'igihugu ukorera mu mahanga ku butaka bw'ikindi gihugu ariko noneho banashinga umutwe wa politiki wabahuzaga bitaga ngo ni RDR Rassemblement pour le retour des réfugiés au Rwanda ngo ni ihuriro rigamije uburyo impunzi zigaruka mu Rwanda inyito ni nziza byari ngombwa ko impunzi zigaruka mu gihugu ngira ngo nyakwa president wa Repubulika Paul Kagame n'umuryango FPR inkotanyi yarayoboye nta icyo bashishikarizaga abanyarwanda bose no kugaruka mu gihugu yewe n'uwakoze genocide kugira ngo akurikiranwe mu rwego rw'ubutabera ariko hoye igihugu cyoye kubaho cyoye kuba ubutayu nk'uko babyifuzaga iryo shyaka rya politiki rero nabyo birashekeje iyo ubonye amahame shingiro yabo bari bagikomeza kugendera kuri bya binini nababwiye byo kuvuga ngo igihugu ni cya rubanda nyamwishi ngo none hari banyamuke bavuye i Bugande kuko ntibanemeraga ko rwose inkotanyi y'abanyarwanda yego ibyo tuzana bibereka nko mu itangazamakuru harimo ni rya leta imvaho radio Rwanda bose bavuga ko inyanga inkotanyi ni inyanga Rwanda n'abagande ntibemeraga ko abanyarwanda none politiki rero bashinze bageze muri Congo kwa ruvuga ngo igihugu cyacu banyamuke baragitwaye tugomba kwishyira hamwe tugakoreshoka byose tukongera tukagenda tukagisubirana ikibabaje nuko usanga iyo ngenga bitekerezo n'ubu hari abanyapolitiki abiyita abanyapolitiki bari mu mahanga bakiyubakiye bakigenda ku iyo myumvire bakanabeshya abari batoya kugira ngo babe aribo baza gukwiza iyo ngenga bitekerezo kuko bo tutazababara nk'abakoze genocide kuko bari bato ukabona abantu baraje ati ndashaka kuza mu Rwanda gukora politike yewe nta genocide nakoze ari bukumva amagambo avuga amahame remezo agenderaho shingiro ye ntatandukanye rwose afite imizi muri genocide muri parme hutu muri hutu power bikanarenga ku buryo banavuga ngo hari ubwisanzure kuvuga abantu ibyo batekereza ntibumve ko ubwisanzure mu kuvuga icyo utekereza bifite aho bigarukira ntabwo ushobora kuza ufite discours amagambo agarura urwango
agar urivangura nka bimwe nahoze mbahama ingero ngo abanyarwanda bakwemerere kuko ni itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda abanyarwanda bitoriye rishimangira ubumwe bw'abanyarwanda ribuza ku buryo bugaragara mu mahame remezo ikintu cyose cyagara urivangura urwango n'ingenga bitekerezo ya genocide ndumva ari icyo kiremereye abo bagikomeza kubakira kuri urwango niyo mpamvu usanga hari nabo bamurikiye bazavuga ikibabaje ndasoreza ku kwiyongera yego umwumvise ibyo nababwiye ibya Hakambanda yemeye uwari directeur wa cabinet ye uvuga wari umunyamabanga we wa hafi wabonaga izi raporo akanazandika akabitegura ni umugabo witwa Shingirombonyumutwa ni umuhungu wa Mbonyumutwa kuba ni umuhungu wa Mbonyumutwa si ikibazo ikibazo nuko yafashe iyi myemerere ye uru rwango arushyira no mu bana be ntabwo twatinya kuvuga ko niko bimeze abana be i Bruxelles bafite ihuriro bashinze ihuriro ry'igisha urwango bakoreshejwe internet hakoreshejwe inyandiko kandi n'abantu bagiye mu mashuri bariga bivuge ko ushobora kwiga ugakora politike ugakurira mu rwango ukabishyira no mu bana kubishyira mu bana rero ni ikintu kibi cyane iki nicyo tukuye kugaya ku munsi nk'uyo gutangiza kwibuka abantu bishwe bazira icyo bari cyo tunamagane abagikomeje kubakira ku rwango nk'urungu nibyo urakoze docteur ndashaka kongera kuvugana na docteur Rwabuhihi abambiye ko Skype noneho yatunganye docteur uratwumva murakoze cyane kandi tunisegura ku kibazo cyabaye mu kanya docteur cyozo nakubajije mbere muri 73 wari umunyeshuri muri kaminuza y'u Rwanda aho ni ruhande ari ikibazo nagarutseho ukuntu watubwira muri make ibijyanye n'uburyo abanyeshuri abatutsi bahotirwaga ndetse bakanavangwa no mu ishuri n'urugomo bakorerwaga muri rusange wari mukuru arabibonaga byari biteye gute icyo gihe icyo navuga nuko urwo rugomo rwakorerwa abanyeshuri b'abatutsi ntabwo rwari urugomo rusanzwe yego byaragaragara ko ari urugomo ruje mu gihe leta ya Parmehutu yari ifite ibibazo na nyenzi zari zateye nkuko byari bisanzwe abantu bari bamenyereye ko inyenzi iteye abatutsi bahohoterwa ariko icyo gihe leta ya Parmehutu yari ifite ibibazo byinshi igerageza kubikemurira mu kubigereka ku batutsi ariko nanone inashyira mu bikorwa ya gahunda yo gushaka gukenesha abatutsi ihereye ku rubyiruko rwigaga amashuri ishuri ya secondaire na université mbere yuko njya muri université yego nize mu mashuri abiri afite umwihariko utangaje nize tronc commun mu ishuri ry'icyogwe Gitarama iga sikire ya kabiri hano i Kigali ishuri ryitwaga Collège Officiel de Kigali ryabaga hano imbura buturo yego hari hasi Kigali campus ya université ayo mashuri yombi yabaye yagize umwihariko yuko yabaye aya mbere mu bihohoterwa ryakorewe abanyeshuri b'abatutsi haba Gitarama cyangwa se hano i Kigali impamvu nuko yari amashuri yegereye yari ku rurembo urabona ishuri ry'icyogwe kwari uvuye kwa perezida Kayibanda ikavumu kwari ukwambuka igishanga cya Rugera imigozi ukabugeza icyogwe nawe hano imburabuturo kwari ukwambuka hano mukanogo ukabugeza imburabuturo uvuye kuri minisiteri y'uburezi kubona ariho izo mvururu zatangiriye mbere y'uko zigera ku universite zikanasakara mu yandi mashuri bifite icyo bivuze aya mashuri yombi ry'imburabuturo ryaranazinye rirahagarikwa riva ni ryo shuri ryonyine rya secondaire nzi ryasheshwe rivaho risimbuzwa yandi ayo mashuri yombi yari amashuri yagiraga abanyeshuri ba protestani bigasa naho yashakwaga yuko imvururu zitangirira mu mashuri y'abaprotestanti bigiye bivugwa ko aribo bananiranye munsi bivuze ko wize icyo gujya ngo kwiga imburabuturo hari abantu bakuntu bibwira ko nawe wagize uruhare muri urwo rugomo nibyo docteur yego warukomeje utubwira ko ugeze no kuri campus
nageze kuri campus ariko numwe mu mashuri urumva icyo kwe habereye urugomo rukomeye cyane aho bishe umuvuzi umuganga wavuraga abanyeshuri bitwaga Murekezi Oswald yego kandi umugabo yari ni nawe wavuraga umuryango wa Kayibanda ariko arapfa yishwe n'abanyeshuri abura kirengera icyo ni cyerekana yuko ubutegetsi bwari bubi inyuma ikindi cya kabiri naho imbura buturo abajandarume baratabaye imvururu zitangiye abanyeshuri bababwira ko nta wundi bashaka uretse umunyeshuri w'umututsi bisubirirayo ibyo nabyo birerekana ko atari urugomo gusa aharwa yari gahunda ya leta ibutare rero bimaze kuba hari umunye umupadiri gaturika w'umuswisi wabonye abayobozi ba universite n'abayobozi b'igihugu ntacyo bakoze afata inzira ajya i Kabgayi ajya kureba Musenyeri Perodin nawe wari mwene wabo w'umuswisi agiye kumutakambira ngo arebe ko hari icyo yafasha yenda yasaba Kayibanda yuko imvururu zahosha amutera utwatsi ntacyo yakoze umuzungu ataha nawe yumiwe muri universite rero ho muri universite nanjye nabaye muri abo banyeshuri bahotewe muri 73 nari mpamaze imyaka ibiri ariko muri iyo myaka ibiri nabwo nahabaye nsa n'umuvumbyi kuko sinigeze ngira ya attestation de bonne conduite VMRC cya cyemezo cy'imyitwarire myiza mu mico no mu migenzereze ku buryo buri gihe iyo habaga twegereje ibizami umunyamabanga mukuru wa universite yandikaga yatangaga itangazo avuga ati abantu bose bafite impapuro zibura muri dosiye zabo akenshi urwo rupapuro nijwi rwabaga ruvugwa ntabwo bazashobora kwinjira muri salle d'examen mu salle y'ibizamini babe babize ubwo rero ugategereza ko nta kindi washobora gukora njyewe nk'umuntu w'umututsi waturukaga ku Kibuye kimwe n'abandi batutsi baturukaga i Nyamata Dr Bizimana yahoze avuga b'ikibungo n'ahandi ku Kibuye ho ni Nyamata ntibyashobokaga ko ari umututsi wabona urwo rupapuro na rimwe namaze imyaka ibiri rero njya mu kizami nzi ko banyirukana nagera muri sale ntibanyirukane ngakora ikizami bikaba n'igitangaza nibyo Dr turaza kugumana nawe gatoya kuri Skype uraza kutwihanganira watwemerewe uno munsi kandi rwose amateka arimo kudusangiza arimo arafasha benshi cyane cyane ariko abakiri bato ndagira ngo Marie Jose yicaye nawe adufashe ikibazo nakubajije imbere ku kijyanye n'igitabo wanditse wagombaga kukimurika ariko ntabwo byabashije gukunda kubera ntabwo wabashije gukora urugendo uva muri Canada bitewe na coronavirus ariko twakwazaga ibice by'ingenzi bigize igitabo cyawe ariko waza no kutubwira n'izina ryacyo reka izina ryacyo mu mbwene bamwita neza turakumva gatanu kuri gatanu rwose cyitwa on ne peut jamais rien mu kinyarwanda navuga ngo nta kintu kibagirwa no yego turakibona rwose mbere yo kuvuga ibice byacyo rero bwangu icyanteye kwandika igitabo nacyandikiye abana nabonaga abana bakagika batangira kubazo nkumva biranyobeye ndavuga ngo nsaba abana kubabwira ijambo ryo mu magambo aguza bihagije Jose ndaza gusaba ufata ako kamikro kari kuri iyo headphone yawe ukazamuri gatoya yego gutyo yego aho ndakumva rwose murakoze kandi ndavuga nti kugira ngo rero nandike inkuru amateka yanjye amateka yanjye ngomba uko mbishoboye kandi nka byo bworoheje nibwo rero natangiye ubwana bwanjye mu giturage cyo kukibuka ku mubuga ariko mvuga ni kuri icyo gihe cya mbere byose uko byakaga hanyuma rwa jenoside uko nayibaye kuko umutambaye
uko abantu ibyo nasho abantu bishwe ko nta nta numuye twana tushinga hanyuma rero gice cya gatatu bafite bakwiyuka kiba urugamba rwo kongera guhagarara kongera kwibera kwa kugeza rero agisha ndashaka kubaza iyo abana bakubazaga ati ese nyogokuru yari ameze ate ese umuryango w'iwanyu mwavutse muri bangahe mumeze mute abaturanyi banyu bari bande wabohotse gute kugira ngo wabwize ukuri abana bawe n'urugendo rukomeye narwo urugendo rurebe kuko nyuma jenoside icyo umuntu yarwanaga nacyo yego nukubaho nukongera kubaho kubyuka kuri njye numvaga no kubivuga numvaga ntazongera no kuvuga cyane cyane ko nagira kure mvuga nti ngiye kwiyubaka byose byibabiri icyo ushaka kukagira ngo rero byakira gukurikirana kugira ngo ushobore ni ukugerageza uwo mutwaro kugabanya kugabanya rero ni ukubivuga ntabwo byoroshye ariko ubuzima bwabo ntibyoroshye umuntu ashatse ibyo azageraho na kitagira kitayazakora nibyo turaza kuguma nawe kuri Skype gatoya ariko ndagira ngo ampe ikaze Freddy Mutanguha Freddy Mutanguha akaba uno munsi ahagarariye urwibutso rwa Kigali ubwo ndika tuvuga Aegis Trust muri rusange tuguhaye ikaze Freddy murakoze yego turakumva gatanu kuri gatanu ndagira ngo umuntu udukurikiye ashobora kwibaza Aegis Trust ni iki ni umuryango umeze gute niba turi mu kuvuga ngo amateka ya jenoside yakorewe abatutsi ndetse n'ingamba zo kuyabungabunga Aegis Trust imeradufasha iki muno munsi muri ino minsi murakoze cyane ndagira ngo mbanze mbashimire kuri iki kiganiro cyiza murakoze mu gusobanura rero Aegis Trust ni umuryango wavukiye mu Bwongereza cyane cyane ugamije kurwanya jenoside n'ingengabitekerezo yayo n'ibindi byaha byibasiye inyokomuntu ukorera rero hano mu Rwanda cyane cyane ukorana n'ubuyobozi bw'igihugu tubigeje muri CNRG dufitanye amasezerano yo kugira ngo tubungabunga urwibutso rwa jenoside rwa Kigali ariko n'undi muryango ukorera mu bindi bihugu bitanu bya Afurika ndetse na Amerika Freddy uyu muryango ukora gute mu kumenyekanisha amateka yacu nk'abanyarwanda amateka ya jenoside yakorewe abatutsi ndetse no kuyabungabunga muri rusange kuko uno munsi dufite abana bato dufite abashakashatsi abahanga turi muri studio bagerageza kubibabwira ariko utabashije kubikurikira kuri televiziyo ni he ashobora kuyibona mukora iki kugira ngo byibura aya mateka abungabungwe murakoze cyane inshingano zacu ni nyinshi ariko ndagerageza kuvuga izijyanye n'iki kiganiro nibyo kuko tugitangira kubungabunga urwibutso rwa jenoside rwa Kigali twashyizeho ububiko bw'inyandiko amashusho ndetse n'amajwi yego cyane cyane ashingiye ku mateka ya jenoside yakorewe abatutsi cyane cyane kandi twongeye gukusanya inyandiko zijyanye n'umunyamakuru abanyapolitike cyane cyane nk'ibyo Dr. Bizimana yavugaga ndetse n'abo bashakashatsi n'abanditsi b'ibitabo bari bari kuvuga yego biri mu nshingano zacu kugira ngo tubafashe kubona ibyo bakoresha bandika ibitabo byabo twakusanya ubuhamya bwinshi ubw'abacitse ku icumu ubw'abanditsi b'igihango ndetse n'abicanyi bagiye baduha ubuhamya bakatutubwira ubwo uburyo bishe uko babigenje ndetse n'uko abayobozi babashishikarije kubikora nk'uko Bizimana yabivugaga ibyo byose rero dusanga bifite akamaro gakomeye cyane cyane nk'uko urubyiruko kugira ngo rwumve amateka y'umwimerere
guhera igihe genocide yatangiraga hari abantu bitwaza ko genocide yatangiye igihe indege ya Habyarimana hano mu Rwanda yego ariko nkuko mwabyumvise mu mateka yakomeje genocide yateguwe kuva kera hari abantu rero bayibayemo kuva yatangira muri iyo myaka ya 50 60 kuzamuka 73 n'ikindi gihe kugeza ku ndondoro ya 1994 twakusanye rero n'ubuhamya atari ubwo abacitse ku icumu gusa muri 1994 ahubwo dukusanya n'ubuhamya bw'abasaza babonye u Rwanda ruhinduka u Rwanda rwerekeza mu icuraburindi kuva ku gihe cy'ubwami kugeza kuri za Repubulika zakurikiranye uko ari ebyiri yego kugeza ku ndunduro y'igihumbi cya 1994 hari abasaza benshi ubu ngubu baritahiye ariko badusigiye ubuhamya kandi bushobora kuzafasha urubyiruko ruri kubyiruka ubu ngubu kugira ngo bashobore kumenya amateka ya genocide hari ibyo Dr. Bizimana yageze kuvuga twahawe ubuhamya bwo mu byeyi umwe witwa Kayumba Isidore yego adusobanura neza ibyerekeye urushyi rwakubiswe mu mbonyi mutwe kuko mu abo bavuga ngo ni sore sore nawe yarahari ariko uburyo babibeshye nabyo yarabitubwiye kandi abitubwira neza hari abasaza benshi batubwiye uburyo babanye na Rudahigwa uburyo abakoroni ndetse n'abaparimi hutu batangije urwango ndetse no gutwikira abatutsi ibyo byose rero turabifite hano kandi bifasha abashakashatsi nk'abo ngabo mwumvise bandika ibitabo ikindi kandi ni uko iyo dufite ubuhamya nk'ubwo ngubwo bituma abana bumva indangagaciro z'igihugu yego dusigirwa n'ababyeyi n'abasaza basheshe akanguhe ikindi navuga ni uko urubyiruko rwatangiye nabwo kwandika hari amafilime menshi nko mu Just Trust ifite amafilime yagiye ashingira ku bubiko bw'inyandiko dufite hano yego mugiye kuri YouTube channel mwasanga amafilime agize nko kuri 16 abantu ubwabo bavuga uburyo bumva genocide n'uburyo bahisemo kuyirwanya ndetse n'ingengabitekerezo yacyo ariko usanga bifite n'akamaro gakomeye mu butabera bw'igihugu ndabaha urugero hari abapolisi bari baturutse mu Buholandi yego baje mu rubanza rw'umuntu wamaze abantu hariya igikondo abanyagikondo baramuzi witwa gira ngo tugize ikibazo cya network ariko ubwo baza kudufasha kubanga bw'ibyuma twongeye tuvuganye na Freddy ari byinshi yaragarutseho kubijyanye no kubungabunga aya mateka mu buhamya mufite ndetse n'abasaza mugira muganya nabo Dr. ariko ndagira ngo nongere mvugane gatoya na gicara imbere ko tuza nawe kumusezerera ni byinshi biri mu gitabo cyawe ntabwo twabivuga byose ariko hari umutwe umwe muri kino gitabo natangiye nkubazaho kubijyanye ko ntabapfira gushira uraza kutubwira icyo washatse kuvuga muri kino gitabo nawe nigize gusoma kare avuga ngo kora wugize gushaka kwicuza kuvuga ngo ni kuki navutse meze gutya mpigwa kubera iki ntavutse nk'abatarahigwaga kubera iki izi nyandiko ni imvugo wagaragaje mu kino gitabo uwo mutwe navutse ngo ntapfira gushira mu gitabo cyose nagerageje kugenda ashyiramo ibice bigufi yego hanyuma n'imitwe iri mu kinyarwanda yanditse mu kinyarwanda cyane cyane mu bigari byarashimishaga biryoheye ariko nkabishyira kuri minatirimo igitabo icyo gihe rero uwo mutwe nawanditse mvuga uko naje kubona data yari amaze kuvukira ku Gisesero icyo gihe nibyo byatumye ubuzima bwanjye buhinduka wamubonye hashize igihe kingana gute genocide ikirangira ku kwezi kwa 8 bari bavanywe mu Gisesero babazana Shyogwe ni Kabgayi
yena ari Kigali bambira yuko ari gero nkamakuru bitagashoboka umuntu yaba yarukuye abana be abakiri bato abasore bagashira nahise ngenda ukujya kureba mukubisa amaso yari yarahitse mu mezi atatu gusa data yari umwarimu murebye ndamuyoberwa ndavuga numva umujinya ni ukurakara mva mbese imbaraga zitagira uko zingana ziraje ndamubwira fata akaboko ngwino tugende ntituzabaho guhera ubwo rero naramubwira nti ntabapfira gushira turiyo kandi uzabaho na ubwo rero niho urugamba rwo kuba wahise rutangira icyo gihe nahise nibagira atari ukuvuga ngo ndabyibagiwe ariko nahise avuga ati icyangombwa ni ukubaho kandi ubwo papa yarebaga nanjye niwe nareba tukatubashimire cyane Gicari kandi mukomeze kwihangana mukomere Gitwari kuko amateka mwanditse mu gitabo ni ubuzima mwabayemo mwanyuzemo kandi yigisha benshi bakiri bato uko Jenoside yakorewe Abatutsi yateguwe ndetse n'uko yashyizwe mu bikorwa ariko n'ikintu yatwigishije nk'Abanyarwanda uno munsi ariko icy'ingenzi ni ukugira ngo dukomeze tugaragaze amahanga ndetse nakomeza guhakana ko itanabayeho ubwo n'abakigaragaza ingengabitekerezo tukatubashimire cyane Gicari ndabashimiye cyane kandi mwihanganye mwese ni Gicari Marie Jose akaba ari umunyarwanda utuye Quebec muri Canada yanditse igitabo rero yagomba kuzakimurika ariko ntabwo byashobotse kuko mu gihe yitegura kuzaza mu Rwanda nibwo coronavirus kino cyorezo tumaze iminsi twirinda nk'abanyarwanda ari nako tunakomeza kwibuka turakomeza kumva nano n'ingamba inzego zibishinzwe zigenda ziriza ku banyarwanda uko tugomba kwitwara muri kino gihe tubutagana ku musozo ariko ndaza gusaba kubanga bw'imyibaze kongera kuduha Dr. Rwabuhi kugira ngo tuze kumusezeraho ariho murakoze cyane Dr. muranyumva ndagira ngo namwe mbere ko nza kubasezera hari ibyinshi twaganiriye mwatugaragarije ariko nashaka kumenya amateka kuyavuga ntabwo twayavuga ngo tubirangize none mwaciye ibintu byinshi ariko ubuhamya waduha ni buhamya ki mu bijyanye no kubungabunga amateka ya Jenoside kuko hari uburyo bwinshi cyane ariko mva byagenda gute byakorwa gute ese kuyavuga ndetse no kuyashyira cyangwa se kuyigisha bifite akamaro kuri wowe ubona bifasha iki abakiri bato cyane cyane ariko nanyemerera mbere yo gusubiza icyo kibazo mvuga amagambo make cyane ku buhamya bwanjye nubwo bwanditse mu gitabo CNRG yadufashije yasohoye yego mu byambayeho muri kaminuza y'u Rwanda nagira ngo abanyarwanda bamenye akaga iki gihugu cyacu cyari kirimo yego kubona universite yari ifite icyivugo cy'igitangaza yitwaga mu kilatini illuminatio et salus populi kuvuga ngo abantu bigaga muri kaminuza bagombaga kuba urumuri bakabera urumuri abanyarwanda kandi bakababera ubukiro bagatuma bagera ku iterambere kubona iyo universite ariyo yabaye ku isonga mu kwigisha urugomo guhohotera abatutsi ndetse bikanashyigikirwa n'abanyeshuri bari abatoni ba leta bari barahawe amabuse mu mahanga kuba abanyeshuri bigaga mu Bubiligi barabishyigikiye ku mugaragaro ni akaga gakomeye cyane gasobanura impamvu na Jenoside yashobotse kuko abo ngabo nibo baje kuba abayobozi baranayiyoboranye kujyanye no kubungabunga ubuhamya n'amateka yacu kuyigisha byo ni ngombwa cyane kandi dukwiye no gushimira abashakashatsi n'inzobere mu mateka basohoye ibitabo bitandukanye kuyigisha rero ni ngombwa kuyabungabunga nka kuriya CNRG ibikora IGIS Trust ukuntu ibyavuye muri gacaca bibungabunzwe bikazagira amateka menshi kubona leta yarashyizeho
inzibutso zo kwibukiraho zikaba zigendwa zisurwa cyane ni ibintu bikomeye cyane ibyo rero no kubishyigikira bikazakomeza ndetse no kwibuka n'abanyamahanga bakaba barabiboneyeho urugero rwiza kubona hari ahantu benshi hari inzibutso bahanga ni ikintu gikomeye cyane ikindi kuyabungabunga rero ukomeye ni ukuyandika bavuga ko minisitiri Bamporiki avuga ko abakoze jenoside bataragira imbaraga zo kuyandika ariko natwe ubwacu twayikorewe intege ziracyari nkeya mu kwandika nabashimira cyane ibyo CNRG na Aegis Trust bagerageza gutera inkunga no gufasha abantu bafite ubuhamya bwo gutanga kwandika Dr. turaza kubashimira ku bitekerezo byiza muduhaye ariko tunabasaba mu ntege nke mufite ko mwajya munasangiza n'urubyiruko birashoboka muri muzabukuru ariko hari uburyo kimuganira mu buryo butandukanye katubashimire ku bitekerezo muduhaye byiza cyane murakoze cyane Dr. Rwabuye turamushimiye cyane Freddy uratwumva yendabumva cyane Freddy ukoresheje amasegonda nka 30 usibye ibi watubwiye mukora nka Aegis Trust mukora iki noneho kugira ngo noneho mwege urubyiruko narwo rurusheho kwiga bamenye amateka mufite aho ngaho mu kanya gato ndaza kubaza Dr. Bizimana ku bijyanye n'uburyo bwakorohera buri muntu ku bijyanye na bino bitabo cyangwa se aya mateka ukuntu bishobora gushyirwa muri audio cyangwa se mu majwi ku buryo umuntu ashobora kubiyumva nk'uko umuntu yumva indirimbo runaka ko umuntu yumva igihangano runaka mukora iki kugira ngo urubyiruko rubashe kubya accessinga kandi ku buryo buboroheye batiriwe basura urwibutso murakoze cyane dufite programme y'inyigisho kandi nyuze navuga ngo muyakure ikoresheje ikoranabuhanga dufite database twavuga ko ifite amateka menshi ifite imfashanyigisho cyane cyane twavuga yuko ari imfashanyigisho ibereye aba ndakumva Freddy yiga twavuga ni imfashanyigisho y'abana bari mu mashuri abanza ndetse n'ayisumbuye cyane cyane ashingiye ku mateka yakorewe abatutsi ndetse no kugira ngo abantu ubwabo bashobore kugira ubushobozi bwo gufata icyemezo cy'uko aya mateka atazagaruka muri iki gihugu dukorana na Minisiteri y'uburezi tukaba twanashyize mu mfashanyigisho ya Minisiteri bikaba ubu ngubu byigishwa mu mashuri ari abanza ari ayisumbuye noneho tukaba dufite na database bashobora gukurikiraho cyane cyane digital platform ishobora gufasha abarimu ishobora gufasha abashakashatsi ndetse igafasha n'abandi bose bifuza kugira ngo bamenye amateka bayigireho ndetse dufite n'abarimu benshi bo hanze bagiye babishyira mu nyigisho zabo ku bana bigisha haba muri Amerika haba mu Burayi n'ahandi hose hatandukanye tukaba rero twizera neza yuko iyi nyigisho igenda ifasha benshi dufite rero n'uburyo tubishyira mu mashusho twita mobile exhibition iyo mobile exhibition igashobora kujyanwa hirya hino hino mu mashuri ariko ijyana na hirya no hino mu gihugu ku buryo urubyiruko rushobora kubona mu mashusho mu nyandiko ndetse bagashobora na ubwabo kuvugana n'abakozi bacu bakurikije ndetse n'ikoranabuhanga yego katubashimire cyane Freddy ku mwanya muduhaye murakoze cyane yes Freddy Mota nguha akoze cyane tunashimira Dr. Rwabuye tunashimira ndetse na Jose Gicaye turutagana ku musozo honorable mubana n'urubyiruko mukwa n'urubyiruko umunsi ku wundi niki twari tuguye kwiga kuvuma muri kino gitabo cyawe mitingi jenosideri nk'urubyiruko murakoze cyane ngira ngo
ndifuza kubwira urubyiruko ko uko tutarambirwa kuryama no kubyuka niko tudakwiye kurambirwa kwiga amateka yacu uko umwana w'umuntu yatabonye ikimutunga ikimumara inzara n'ikimumara inyota dukwiye nk'urubyiruko kumva ko iyo nzara y'amateka itubana nyinshi kugira ngo tuyamenye abo tuzabyara abadukomokaho nitwe turi hagati y'abagiye n'abazaza bazasange tuza amateka y'iki gihugu umukuru w'igihugu yaduhanuye ko aho abandi bagenda buhoro yego nyakuba perezida wa Repubulika yatubwiye ko aho abandi bagenda buhoro twebwe tugomba kwiruka abangira ngo mbwire urubyiruko ko mu ntwaro twirukankana tugana b'igihugu kigana tutibagirwa amateka kuko amateka yacu nubwo amenshi ari mabi ababaje harimo nayo ubutwari nayo ubugabo yavanye u Rwanda ku manga ariko nayo ababaje tuyavanamo amasomo atuma tudashobora gusubira inyuma nsaba bakuru rero kugira ngo icyo abato babashakaho babasaba mujye mubabwira ukuri abagoreka rwose bareke gukomeza kuroga abana b'abanyarwanda baragana mu cyerekezo bahawe kandi tuzakigeremo twese ubunyarwanda tuvuga ubunyarwanda dukoreramo ubunyarwanda butubereye ikirango cy'uyu munsi busasiye ku mateka y'ukuri uwabusimbukiraho yirengagije amateka ntabwo bwaba ari ubunyarwanda nyabwo ndabashimiye murakoze cyane docteur turagana ku musozo ndagira ngo ugira akantu gato usubiza mbere ko nza kubaza ikibazo cya nyuma nyuma yawe ndadikira n'abantu ko tuzakurikirana ijambo umukuru w'igihugu cyacu yageneye abanyarwanda kuri uno munsi hari umuntu ugize kutubaza binyuze ku mvuga nkoranyambaga ati niki mwafasha abanyarwanda ku buryo ubushakashatsi amateka mugaragaza uburyo ashobora kuba mu buryo bwa audiobooks ubona buze ikinyarwanda cy'iyo jambo igitabo cy'amajwi kibaho murakoze ya nibyo mu mwaka wa 2014 hari igitabo nanditse cyitwa inzira ya genocide yakorewe abatutsi cyandikwa mu kinyarwanda no mu gifaransa ubu ngubu ndiho ndagisubiramo nkivugurura kugira ngo hajyemo bimwe mu byo bitashobye kujyamo cyo ni kimwe ariko icya kabiri koko nibyo kuba twakora igitabo mu buryo bw'amajwi ubwo umwanya nuboneka rwose ndabyemenza bikora ariko icyo nanavuga nuko komisiyo y'igihugu kurwanya genocide ubu yashyize imbere ku kwegeranya mbere na mbere ubuhamya ubuhamya bw'abantu bakuru ubuhamya bw'abageze mu myaka yo hagati mu myaka ya za 50 hose mu gihugu kugira ngo byibura kuko abantu turasaza tukitahira kugira ngo byibura ubwo buhamya tube tubufite hanyuma abashakashatsi nibakenera kwandika nibakenera gukora za sinema babe bafite aho babibona ni ukuvuga hanyuma tugakurikizaho no kujya gushaka izi nyandiko harimo izi zimwe nagiye mbabwira yego izi tujya kuzishaka hirya no hino mu gihugu aho zaba ziri kugira ngo tuzegeranye zibe ziberezwa muri CNRG noneho kuzibyaza umusaruro bizakurikire ariko byibura twazibungabunze kandi zinahari Docteur dutangira ari byinshi watubwiye kubijyanye n'ukuntu genocide yateguwe ndetse shirwa no mu bikorwa uwo mugambi ukuntu ateguwe bituganisha kuri 1994 ariko ndagira ngo najye n'inama utubwiye uduha nk'abanyarwanda muri rusange muri kino gihe cyo kwibuka kibanzizwa n'iminsi 7 tuzajya mu minsi 100 ariko bibyahuriranye na coronavirus abaturage nabo bari mu ngo zabo ugire icyo tubwira ukuntu tugomba kwitwara muri kino gihe ndetse n'ibikorwa biba bikwiye kuranga umuntu muri kino gihe ndetse n'abantu bibwira ko bashobora kuzajya kwibukira wenda iwabo mu turere n'ukuntu bishobora kuzakorwa utwemera bikora nko minota nk'ibiri yego icya mbere ikinini ndagira ngo cyane cyane ubutumwa bwose bugenera urubyiruko bari bumbwira yego mu minsi ishize ngira ngo ni mu nama y'Unity Club niba ntibeshye cyangwa mu nama y'igihugu y'umushyikirano twabonye ubuhamya bw'abana b'umuntu witwa General Ntahunguka Pacifique yego n'umuyobozi mu bya gisirikare wa FDR mu mushyikirano abana be ise aracyayoboye abitwa ingabo ni imitwe yitwaje intwaro ariko ikigendera ku nyenga bitekerezo za genocide ntarabireka ariko abana be bari mu gihugu igihugu barize kubera igihugu kubera imiyoborere myiza bagatanga ubuhamya bavuga bati data ni data ariko imyitwarire ye abayoboye imitekerezo ye ntabwo ari yacu turamusaba no kuba yahinduka ndasaba urubyiruko rwose rukiboshwe n'imyemerere y'aba babyeyi babo ya bene wabo bakibabeshya ko bakwiye guhinduka bakabona ko igihugu cyacu turimo kiyobowe na perezida wa Repubulika Paul Kagame ni igihugu cya buri munyarwanda cy'abanyarwanda bose kibakunda cyifuza ko bagikorera bakabaho neza
abo rubyiruko rero ni rubireke rwitandukanye nabo ngabo badashaka guhindura imyumvire yabo no gukurikira inzira y'amahoro ubumwe abanyarwanda bahisemo icyakabiri mu minsi ishize nagiye gutanga ikiganiro mutobo yego muri bariya batahutse mu byukuri ntibaje kubushake baje kubera ko ingabo za Kongo zabirukanye zaba mu buryo bwa gisirikare tugira ikiganiro kinini noneho habaho n'ubuhamya nashimishijwe nuko abatoya muri bo bahagurutse bakajya babwira abakuru babayoboraga batari ko mwaratubeshye twatangajwe no kubona mutigeze mutinyuka kuvugisha ukuri kw'ibyo mwatubwiraga hanze yego kw'ibinyoma mwavugaga turi mu mashyamba ya Kongo mutatubize kubivugira hangaha ngo muvuga ko mwatubwiraga ko nta mutu kiba mu Rwanda uje wese bamwica mwatubwiraga ko General Rwarakabije bamwisha adahari none ejo yaje kuduha ikiganiro turamubona nta wagize ubutwari muri mwe ngo ahaguruka avuga ati twarababeshyaga ati rero mwebwe bayobozi mutubabarire twakuriye hariya muri Kongo bamwe twagiye turi bato aba bantu baratubeshya ariko twitandukanyije nabo iyo ni intambwe nziza ngira ngo rwose urubyiruko rukomeze ruyigire usoza yego imyitwarire ku bacitse ku icumu abacitse ku icumu ubu harimo benshi na mu gitondo harabaze banyandikira bavuga bati ntimwatwemerera tukajya ku gisozi rwose gushyiraho indabo gusakanya gatoya ndagira ngo mbabwire ko nkuko umuyobozi w'igihugu yabitubwiye n'inzego zose z'ubuzima turi mu bihe bidasanzwe byo kwirinda icyorezo byo guhangana n'icyago uburyo bwo kukirinda ni uguhama imuhira kuko cyandura nk'ubwo buryo bw'uko abantu bahuye ari benshi rwose kwibuka twemere twibukire mu ngo indabo n'uwashaka yazitegura akagira ahantu azirambika mu rugo hakaba nk'ahantu yibukira be mu rugo rura bakaruhashyira icyorezo nikimara gushira ibikorwa byongeye gutangira byagarutse rwose azaba yashobora kuzajya ku nzibutso kwibuka ababo ari ku butwemere ibyo amabwiriza y'igihugu atubwira kuko nibwo byo bwiza bwo guhana n'icyorezo kandi nitugitsinda tuzaba tunahesheje icyubahiro babacu dukomeje kuzirikana nibyo turabashimiye cyane Dr. Kumanya muduhaye kandi twizera ko mu ino minsi abantu bakurikira televiziyo Rwanda radio Rwanda ndetse n'izindi radio zishamye ku Rwanda bazakomeza kurikirana ibiganiro byinshi bitandukanye bibafasha muri kino gihe turabashimiye Kumanya muduhaye turagushimiye cyane honorable Kumanya muduhaye ndetse n'impanuro usigiye urubyiruko ni umukoro ukomeye kandi abagomba nabo kumva ko igihugu ari icyabo kandi nta wundi muntu bagomba kugisiganya turabashimiye mbashimira ndetse namwe mwabanye natwe ariko by'umwihariko nshimira Dr. Ezekiel Rwahihi nshimira Marie Jose Gicari ndetse nshimira na Freddy Mutango n'abaduha ibitekerezo bitandukanye nshimira abakurikira Radio Rwanda ndetse na Televiziyo Rwanda ariko katubasigiremo ijambo umukuru w'igihugu yageneye abanyarwanda uno munsi ubwo twibuka ku nshuro ya 2026 genocide yakorewe abatutsi mu gihe cy'abagaca 1994 hari ubutumwa yageneye abanyarwanda muri rusange twanjye ukareba mwakoze kwa natwe Banyarwanda mwese nshuti z'u Rwanda turi muri cya gihe buri mwaka aho bigorana kuvuga neza icyo umuntu atekereza n'ikiri ku mutima dufatanije twese kwibuka ku nshuro ya 26 nk'uko dusanzwe tubigenza kandi bizahoraho ndagira ngo mbanze nshimira abanyarwanda aho bari hose mu gihugu mu ngo zabo n'inshuti zacu bakurikira uyu muhango wo kwibuka ndashimira kandi uruhare rwanyu mu gukurikiza ingamba zidasanzwe ariko ngombwa zo kurwanya icyorezo cya coronavirus mu Rwanda no ku isi hose uburyo bwo kwibuka uyu mwaka rero buragoye kubarokotse n'imiryango yabo no ku gihugu cyose kuko tudashobora kuba hamwe ngo buri umwe ahumurize undi ntabwo byoroshye abanyarwanda tumenyereye kuba turi hamwe mu bihe nk'ibi tugafatanya tugahuza imbaraga zacu twese ibi tubikora mu mihango ku rwego rw'igihugu no mu bindi bikorwa nk'urugendo rwo kwibuka n'ijoro ry'icyunamo n'ibiganiro aho dutuye ariko ibihe turimo bidasanzwe ntibishobora kutubuza kuzuza inshingano yo kwibuka no guha icyubahiro abo twabuze no gukomeza abarokotse
hahindutse uburyo bw'ibikorwa gusa. Uyu munsi turibuka amahano twanyuzemo n'ibyo twatakaje umuntu ku giti cye n'igihugu. Tuzakomeza kwigisha Abanyarwanda babyiruka ubu n'abazakurikiraho ibyabaye ku gihugu cyacu n'amasomo twabikuyemo. Aya masomo turayashyira mu bikorwa kugira ngo azagirire akamaro abazadukomokaho. Ibi byose twize mu mateka yacu ni ibikomeza ubumwe bwacu, birimo agaciro k'ubuyobozi bwiza bwita ku mibereho y'abenegihugu. Twamenye akamaro ko gukorera hamwe tukubaka ejo hazaza habereye Abanyarwanda bose. Ubudatezuka n'umutima w'impuhwe biranga Abanyarwanda bizakomeza kudufasha mu kunyura mu bibazo bishya duhura nabyo, harimo n'ibyo muri iyi minsi. Abatuye kuri iyi isi twese duhuriye kuri byinshi ku buryo ubuzima bwacu ari urusobe. Tuzakomeza rero gutanga umusanzu wacu kugira ngo iyi isi irusheho kuba nziza, dusangira amateka yacu n'ibitekerezo bifasha guhanga ibishya dukura mu muco wacu n'abo bishobora kugirira akamaro bose. Kugira dutya ni ukongera icyizere gituma turushaho kuba abantu bazima, kandi kitwibutsa ko nta muntu umwe wenyine wigira. Ndabashimira rero mwese, murakoze. Imana ibahe umugisha.